Kuko ibi bintu n'uyu musaya yaratuduciye
Ariko akabaza kubiya
Imana za kumukura mu buryo butangaje amaze kuvamo ubutumwa bw'Imana bukomeza mu gice cya 13 bakuzimizwa muranye bariza yamba kwiruka ubutumwa bwanjye kandi mu mugaruka kandi wacu tumubebeye mu gice cya 13 bibiliya ngo mu itoro rya Antiyokiya ngo hari abahanuzi n'abigisha ngo muri abo bahanuzi harimo Simoni witwaga Nigeru ijambo Nigeru niryo rikomokamo Nigeria Nigeria cyo ni Nigeria abantu birabura Simoni ni Nigeria w'umunyafrika ngo akabana ngo na Lukio w'umunyafrika ngo bakabana na cyo bakuranyira Herode ngo muri aho harimo abahanuzi n'abigisha abo abanyafrika babiri Lukio hamwe na Simoni n'iyo nibo basengeye Paul bamubwira pasite nibo bamuntuni nibo bamugize apotre abo Wanasifiwe. Barabohereza. Umuhamagara wivuga butumwa. Baramanuka aho bahereye ni baranaba aramubwira tuva rero. Ko batweje kuvuga ubutumwa icyo gihe ntibari bazi ko abantu boherezwa. Duheri wacu ikupuru muri Chypre. Bamanutse aho muri Chypre asanga hari umuguverineri ushaka kumwumva ariko yari afite umugabo witaye ngo ni Bari Yesu amuza kwakira agakiza. Petero aramureba, Paul aramureba aravuga ngo uhume iminsi itatu. Ahumye iminsi itatu wa mugabo arakizwa atiye, imbaraga zawe zirarukiza Elima. Uko niko ubutumwa bwuzuye mu kigo cy'ikipupu. Barangije, iyo rwari urugendo rwa mbere rw'abamisiyoneri Paul yarafashe. Ku gice cya 14 baramanuka bajya, barazamuka barakomeza,
muri Turkiya iyo munsi muri za Pisidia na Ikonia aho niho bise Barnaba ngo ninde ngo nizere naho Paul ni herume baravuga ngo imana zambaye ibibi zatuboneke kuko basaga n'imana bakoraga ibintu imana zeu na herume batakoze ngo Barnaba bamwita zeu ngo naho ngo Paul bamwita herume ngo kuko yari umuvuzi Quand il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Paul,
aragwa aramusengera azuka icyo gihe rero polo ashaka kuvuga ubutumwa no gusoma amatoro yarashije muri yaziya umukara aramubuza Hallelujah! Hallelujah! Umugabo wa Makedonia yabwira ngo dutabare. Abuze mu gitondo abwira Siyangura bizi Imana ishaka tujibuye. Ariko Paul stage yagenda passeport zibiri. Passeport ya Israel mu Yuda na passeport ya Roma. Itorero mu Efeso kabiri nibanze 20 ngo itorero rya Kristo ryubatswe ku ntumwa n'abahanuzi ngo Kristo akaba ibuye rikomeza imfuruka hariya umunsi yahagurukanye na Sila bari batangiye kwinjira muri ministeri Sila nk'umuhanuzi Paulo kitumwa barakubitwa cyane hariya mu gice cya 17 bamaze kuvuga ubutumwa barazamuka bajya muri Korinto bavuye i Filipi muribuka ko bamanutse Tesalonike bakabarwanya bakaje Beroya bakabakira Paul asiga avuga ngo abiberoya ni beza kuruta abi Tesalonike ngo iyo mwiza wabarandika babaha bakareba kuza nabona bihuye nabo ariko abi Tesalonike barumva gusa Yesu ashimisha muri icyo gice Paul aramanuka ajya muri Atena aho yari agiye kuganira Nava filosofe bakomeye agiye nyisa azunguka umujyi wa Atena asanga ibicano bita imana itazwi itamenywa hanyuma azamuka ugasozi kitwa bita Aeropage kari agasozi bicaro gatoyo abanyabwenge bakagisikita bakaganira abanyabwenge bari abanyabwenge kuko aho niho hari za filosofe Sokrate hari aho bakomoka ba Aristote na ba Plato bose abagabo bakomeye b'abanyabwenge bicara ku gasozi imyaka itanu ishize nagiye kwa ku gasozi bicara kuri Eropa mu bubiki ako nabanje nanjye kuzunguka n'ifite ubutaksimene nazungutse amanywa yose mu gihugu cya Atene mu ijoro ryo ngana mu samasara uzenguka ejo ku manywa njya ku gasozi ka Eropa kuri Eropa Baba aramubwira ati Paul we nituvugana nawe turaguha gusa abantu babiri umugore n'umugabo Dionysus hamwe na Damari bati aba baraganira nawe nituvugana nawe turaguha gusa uyu mugore Damari turaguha na Dionysus aba bagabo nubo bashobora abo turakwemera uzi cyavuyemo yavuye yabahinduye nibo batangiye babaye ba bishop ba mbere muri Atene Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane Araho muri Atene
nicyo gihe yamanutse muri Korinto. Ubugiki bwana bice bibiri, igice cyo mu major ryaruguru cyitwaga Makedonia, capitale nkuru yari Philippe, igice cy'amajyepfo bakitaga icya Akaya, umujyi mukuri umukuru wari Korinto. Aho niho yasanze umuryango wa kwa Stefano, baramwakira bahinduka umuganura w'agakiza, arababatiza baramucumbikira, hanyuma ahamenyanira na Priscilla na Akira. Aho hari muri Korinto mu gice cya Akaya, icyo ni igice cya 17 na 6 na 7. Mu gice cya 18, mu gice cya 17, Paul azamuka muri Korinto, agezeyo ahashinga urusengero, ariko yibanda cyane ku mpano z'umwuka, tiyita ku nyigisho. Yaranditse aravuga ngo mwahawe impano zose zo mu mwuka, buzura impano z'umwuka. Umukorinto mwaganira akavuga mu ndimi, yakuramutse akavuga mu ndimi, bakunze cyane impano z'umwuka, barababebe spirituel, ariko bose buzura umwuka wera, barabapantekote buzuye. Paul biramunezeza cyane, ahagira igihe bose baraho buzura umwuka wera, akora ibitera n'ibitangaza biba, arabasengera kugira ngo hatazabura n'impano n'imwe mu Bakorinto. Abakorinto buzura impano zose, arangije arabasiga, aragenda muri icyo gice cya 18 mu gice cya 19 ngo aja muri Efeso. Icyo gihe yaravuye muri mu Buraya asubiye muri Aziya, ageze muri Efeso byari bikomeye cyane. Ku gice cya 18 ngo Paul ageze muri Efeso, ngo Apollo aja muri Korinto. Apollo yari uwa hehe? Apollo yari uwo muri Alexandria muri Egypte. Yari yarakijijwe ariko cyane akibaswe n'amategeko, ariko yari umugabo w'intyoza cyane, kuko Paul yaravugaga afite ubwenge bwinshi ariko akadedemanga gato. Ariko Apollo we yarazi kuvuga ijambo kurindi, yakubita amategeko, yabigarura abantu batuye n'iyo mugabo. Itoro ry'i Korinto rigira ibibazo, ati tuzemere Apollo, tuzemere Paul. Bamwe ati ariko Paul nawe twemeje, abandi bati sha njyewe ndafana Apollo, abandi bati mwese nge ndafana Petero, Kefa n'itoro ryasigiwe, abandi bati okay twebwe turi abakristo. Itoro ryarimo ibice bine: abakristo, aba Apollo n'aba Kefa. Akuzura umwuka wera, bati ndi uwa Kefa. Undi yuzura umwuka, ati Apollo. Donc niko bari bamize iryo torero. Amazi ibyaha birabinjira nawe, bakora ibyaha bitaba mu bapagani. Mwari muzi ko impano zitimira icyaha, imbuto nizo zimira icyaha. Impano ntizimira icyaha, imbuto z'umwuka nizo zimira icyaha. Apollo arabigisha cyane. Icyo gihe mu gice cya 19, Paul arimo arigisha muri Efeso, bamubwira amakuru y'izaba y'i Korinto, arabara cyane, yandika urwandiko rw'Abakorinto. Paul yigira ku makosa yakoze, aravuga ngo abana bo mu mwuka nabigishe gusa kuzura umwuka, sinabigisha ijambo. Aravuga ngo aha nzahagira imyaka 2 n'undi mwaka wa 3 wo kureba icyakozwe. Arazenguruka ajya ku mugabo, ajya mu mujyi awuha ishuri, ararifata ararikodesha, yigisha abagabo 12. Paul yari aje ageze muri Efeso, muri kiriya gice cya 19, ngo ahasanga abagabo 12, ngo arababaza ngo se mwabatijwe umubatizo ki? Ngo baramubwira ngo twabatijwe umubatizo wa Yohana Mubatizi, ngo mugomba kubatizwa. Arongera arababatiza buzura umwuka, buzuye umwuka, aravuga ngo simbasigaha, ngiye kubigisha. Afata umwanya wo kubigisha. Icyo gihe bari kumwe na Akira na Priscilla, batangira kuboha amahema, bakayaboha mu ijoro ku manywa akirirwa yigisha, mu mugoroba agakora ibiterane by'ububyutse, abantu bagendera mu ijambo no mu mpano. Yaravuze ngo itoro rya Efeso nzarikora mu buryo ritazagira amakosa y'i Korinto. Amakosa y'i Korinto no. Arabigisha mu migoroba, bagakora ibiterane binini cyane,
ngo kugeza igihe Imana yamukoresha ibitangaza birenze mu kirundi uravuga ngo vyagaheta ibitangaro vyagaheta donc d'abord miracle iyo abaye miracle ni miracle igi France bavuga ngo extraordinaire déjà miracle ubwayo ni extra ordinaire nuko ngo hari ibitangaza birenze ibitangaza amen amen ibitangaza birenze ibitangaza hari ingoro nini cyane yarebwaga n'abantu ku isi yose iyo ngoro niho babikiraga amafaranga yari nka banke kandi yari inzu y'umwami y'umugabe kazi w'ijoro wita Artemis ariwe Diane uwo munsi urusengero rurasenywa gusa abantu barakizwa ubutumwa buravuga intambara ziraba aba batangira kurwanya Paul ariko abantu bari bakijwe Efeso yose Paul arabigisha amaze kubategura aho niho hakirijwe abantu bakomeye batangiye amatorero abohereza nka missionnaire abohereza gutangira itorero ry'Ikolosayi aho niho hari umugabo witwa Filemoni waruhatse Onesimo yari w'Ikolosayi barabohereza mutangira itorero yohereza abandi Simurina, Perigamo, Tiatira, Sardi, kugeza kuri Laodikia. Ajema donc église ya Efeso niyo yabohereje batangira amatorero atandatu. Ni Igikolosayi rya karindwi. Itorero ya Efeso rirakomera riri ku isi yose kugeza igihe bavuze ngo uyu Paul ngo yavuze ubutumwa ngo mu buryo Aziya yose ngo yamenye ko Imana yacu itakigira agaciro. Tugomba kuvuga ubutumwa abantu bakamenya ko izo bari mu bitaga ifite agaciro turumvikanye Bwana sifiwe Bwana sifiwe birakomeza kuzageza giza i Roma avuga ubutumwa i Roma Paul yavuze ubutumwa i Roma cyane cyane abantu we yari yatagetinze i Roma yatagetinze abasirikare ba Kayisari Poro ye abasirikare ba Kayisari cyane kugeza igihe kwa Kayisari huzura abarokore abagarde presidentielle bose bari bakijijwe ngo navuze ubutumwa ngo kugeza igihe arimo yandikira aba Filipo ngo abasirikare bose barinde umutware bakijijwe kuko bamubuhanaga n'umusirikare yari afite liberite nageze mu nzu yafungiwemo i Roma nakazu gato cyane na Petero akabayemo ataraja ataramwica noneho bamuboheraga umusirikare Paul akabwiriza umusirikare umugoroba kuko amasaha ya Roma yari amasaha ane nyuma y'amasaha ane bamusimbuza gundi amasaha n'ubu yaba yakijwe akagenda akazunda agakizwa akazunda agakizwa abasirikare bose babohanywe nawe barakijwe bose ngo ubutumwa buravuga ngo ariko cyane cyane mu rwego kwa Kayisari Yesu ashimwe cyane ngo yari mu nzu kugeza igihe babasirikare baganiriza Kayisari bati umureke ni umuntu mwiza ngo bamushyira mu nzu yacumbitsemo imyaka ibiri iyo nzu iracyahari Roma nayigezemo ni iruhande rw'Ivatika si kwa papa ni hirya yaho gatoya ariko ni muri iyo Ivatika ni iruhande iyo nzu iruhande amen Yesu ashimwe cyane ngo ubutumwa buravuga ngo ariko cyane cyane kwande mu nzu yo kwa Kayisari Bwana sifiwe ikindi Paul yakoze gikomeye cyane mu ivugabutumwa rye yakoze strategy yari itandukanye n'abandi we yajyaga mu migi ikomeye niwe yashingaga amatorero i Korinto i Filipi Efeso ni ku cambo uyu munsi ni muri Tirikiya aho Efeso yari iri agenda za Perigamu aho yari amasandra akomeye niho yavuze ubutumwa icyo yabikoreye ni iki kwari ukugira ngo barya nibakizwa hakirimo n'abakire babashe gufasha umurimo kuko kubwiriza gusaba kene mwese mugeraho mugakene murayumva neza
mubwiriza n'abakire kugira ngo bahure n'abakene bibe supu bazamurane. Ariko iyo mwese mureshya muhera harya. Strategy ya Paul yavugaga mu mijyi ikomeye kugira ngo abakire bakire bamufashe mu murimo w'Imana. Muribuka ko mubakijwe hari abantu barindaga impia z'umugi le trésorier donc national niko byari bimeze kuko ubwami bw'Imana bukenera amafaranga. Sibyo bukenera amafaranga kugira ngo tubashe kuvuga ubutumwa kandi turifuza ngo uyagire kugira ngo utere ikunga ubutumwa. Ikibazo nuko bamwe iyo bakize bava mu byima tukabasengera ngo bakire cyo tukicuza impamvu twabasengera ndiyo bagitanga mu nzu y'Ima cyangwa mugahura nawe yarabaye bizi nta bizi iruta isoko yaguhesheje ibintu. Amen. Poro iyo strategia la ikora ajiroma aja mwari mboge alikuwa keza ya fuku butumwa kukeziki ya anyway ya aja kuitabi imana azize ubutumwa bwiza azize ubutumwa bwiza kandi poro afetewe ndi yagombaga gupfa muzukuri kuko yari yaragiriwe favere cyane yari nasotsaga yasotsa umujyi w'i Roma hageze hariya asanga gusiga ba Kristo ari ibintu bitari byo aragaruka koko baza kumwica afara mu martire ariko gakiza kare kamaze kugira kure. Mwumve rero mbabwire kuba Yuda baratoranyijwe turumvikanye ariko kuba nyamahanga bo kuko ba Yuda bo batoranyijwe kwa kiragakiza bila batangiye kubivamo no kwica abandi Imana yohereza gakiza muri bande mu banyamahanga. Abanyamahanga twumvikane bo ntibari bafite uburenganzira kugakiza agakiza kari akabande k'Abayuda. Aho niho rero ijambo ryitwa ubuntu riza kwinjiramo. Munyumve neza doctrine y'ubuntu ndagira ngo nyibabwire gatoya mbere ko mbwirize. Aho niho ubuntu bwaje kuza. Ndasaba abantu babiri babajene muzano mbere kaba le deuxième muzano bajena wihagarara no nahagarara ndagira ngo mumenye impamvu Polo yavuze kuri grace ubuntu. Uyu ni umuyuda sibyo uyu ni umugiriki ni umunyamahanga sibyo Yesu araje ari umuyuda avukira mu bayuda agakiza nakabo. Misiyo bafite ni ukubwiriza abandi abanyamahanga bareka imana zabo bayoboka imana y'Abayuda. Ariko Abayuda bashatse kwihererana agakiza ewana nakacu ndikazava imana yohereje abica ba Stefan Abayuda bagize ubwoba abandi babivuyemo abandi barahunza abandi barapfuye baraje bageze mu banyamahanga se muhunziki duhunze disa abantu batwica ngo tuvuga ko Yesu ari umwana w'Imana ati mumutubwire twebwe abaterekera baraguza bagira gute bo baramwakira. Paul rero iyo niyo doctrine yise y'ubuntu. Ubuntu ni ukuvuga ngo bahawe icyo batagombaga guhabwa turumvikanye niyo doctrine yose ya Paul ishingiye ku buntu. Niyo Paul yageraga ahantu akavuga ngo mfite ishari kuko ibisibya yabanaga buze uyu mwuka bakora ibitangaza bikamurya yarusha aravuga mu gice cya cumi cy'Abaroma nicyo ngo agahinda n'umwaro ngendana ngo n'amasengesho yanjye ngo ngo Abisirayeli bakizwe ko arabibwira Abaroma b'abanyamahanga kuko barakizwa ku bwishya ngo nifitiye agahinda afite ni ukugira ngo abandi bakizwe bene wacu abangaba banze kwemera Yesu ariko aba Yesu si uwabo bamwemeye bati mwebwe rero shaho mwe ni ubuntu ariko ababo ni election baratoranyijwe. Aho hari doctrine rero zibiri doctrine ya election kuba warabivukanye na doctrine yo kubihabwa reka mvuge gutya uyu ni umwana
w'imfubyi nakuye mu ibarabara uyu n'umwana wanjye nibyariye umwana wanjye nibyariye abayikirara kuko namaraso yanjye ibyo nakamugihaye kuko ntabandi bana mfite mbihaye uyu niba mzambuye uyu uyu akitwara nabi bizagenda gute azaba gifite ubuntu no donc ubuntu Paul yavuga gusa yari transfer yibyabari barabivukanye imana irabibatiza muranyumva neza iyo ukurikira doctrine y'ubuntu muri Tito haravuga ngo ubutumwa bw'ubuntu butwigisha gukizwa no kwanga icyaha no gukiranuka no kumenya imana niba uyu byarabivuze ngo niba igiti cy'umwerayo cyarananiranye ngo se umunzenze bizagenda gute uyu ni ingurukizi uyu ni nyirigiti naragishenye kuko yananiye ese iyi ngurukizi yo nipima igakora ibyangwa ifite ubundi izajya ibyo ni byo Paul yavuga nga muranyumva neza Paul ntiyavuze ubuntu ngo twibereho tuzajya mu ijuru no yaravuze gusa ngo ndabibatishije ariko igihe nikigera nzabisubiza hari nimwitwara nabi rero muzabibura iyo niyo doctrine Paul yahagazeho yego baje kuyidevelopa nyine abahipai grace ariko ni doctrine nziza yari doctrine nziza itwereka ko twaherewe ubuntu ibintu byose rero ntitugomba kwitwara nabi nabaye mu nzu y'umugabo witwa Cyuru ikisangane bantwaye mu muhanda mukuru wanjye Rubeni bavuye Kinshasa boherezwa isangane aza yari umukuru wa ofida niwe wari uhagarariye duane muri Hozaire aza kuri universite kubishaka icara avuga ngo ngwino mukuru wawe Rubeni yambwiye kuri murumuna we ngwino uje kubi wanje ngeziwe pasanga musaza w'umugore we nawe twigana kuri universite nawe yaje abana bakita uyu muyomba nje bakanyita tonto muranyumva neza uyu ninde ni muyomba njewe tonto Paul mushiki w'uyu mugore agakunda musaza we cyane bituma uyu mugabo nawe akunda bo frere we njewe ndaha ndi umwana wo mu bijombo kandi gitangaza ababaye muri buzura murabizi uyu mugabo Cyuru yari umutabwa njewe ngaho umunyamurenge muzi ntambara mwagirana kana batara yarazizi zose njewe ndaje nsanga bafite abakozi batatu umwe upasa imyenda undi ukoropa n'undi uteka mpita niha akazi ndavuga nanjye nzoza abana babo nari muri university ndavuga nanjye nzoza abana babo ndagenda mbwira mama ndamubwira mama sinshaka ko abana bawe bazuhagirwa n'abakozi nge ndi umwana mu rugo reka mbuhagire arava ngo kitwaza niko yanyitaga kitwaza mama oda yitwaga mama oda yari umurega kazi ariko akagira nyina w'umunyarwanda kazi bamwitaga nyangi oda arava kitwaza utabiweza ndambwira nti tabiweza mama fanya tuone fasha gahungu kamwe nakogeshe bwari ubwa mbere niga kuzo njewe navutse banyoza bwari ubwa mbere uzima mu nabigize nari ngurukizi ariko muyomba Gerard we ntiyagombaga kubikora n'umwana wo mu nzu nisha kugenda nka muyomba Gerard gukora nka muyomba Gerard ariko nge nari ziko niki ndi ngurukizi ngomba kwitwa rarika ubuntu budusaba kwitwa rarika kuko si ubwacu turi mu z'abandi muranyumva neza hanyuma icyabaye nike maze koza abana Cyuru arandeba arampamagara arambwira ngo ariko ngo dufite abakozi mu nzu ndabwira papa mbikora mbikunze kuko nta kintu kintu nabamarira mwankuye muri campus muri university aho turya nabi ubu ndarya neza simpaha ndyama neza sindi icyo cyumba nanjye ngomba gukora akantu kumva ko ndi umwana mu rugo aravuga ngo oke
ariko ngo birantangaje uwo mugabo yari umugabo utuje cyane mu mugoroba twagera kavuga ati papa ntidushobora kurya tudasenze kabasengesha tugakora etide biblique tukaryama udakankunda cyane akankunda uwo mama kubera ko mbasengesha muyomba Gerard twaje gusenga kajya mu cyumba kumva iradiyo n'umwana w'iki wo mu rugo gitwaza n'iki n'inguruki we yaratoranyijwe nge nagira ubuntu ngubuntu budusaba kwirinda mu kitabo cya Tito hanyuma baranyitegereza umunsi umwe bashaka kujya I Kinshasa aha umugabo yakundaga ibikwanga byavaga hakurya y'inyanja yo twitaga Rive Gauche baba ikisangane muri hasi kuri Rive Gauche niyo byavaga atuma umukozi ubwa mbere azana ibitari byo ndamubwira papa kuki utuma Michel Mpari navuga kuri universite nkaza ndamubwira ati ibikwanga bya papa ndajya kubigura wagombaga kwambuka ugafata ubwato ukajya hakurya nari nzi ibikwanga kunda nkagura ibikwanga kabizana kabishyira mu rugo noneho umugabo aratangara none asigara nawe mbwira ngo ndagiye unzanire ibikwanga nkagenda nkazana bya bikwanga byari bitandukanye ibikwanga byo kuri Rive Gauche yatuma Michel akagura ibyenda gusa nabyo ariko uwo mugabo yari abizi akavuga ngo iyi hayiko iri ya kitwaza mwanyu Vanessa njyewe nari iki mu bundu Gerard nibigeza mukoraho kuko yaratoranyijwe yarabivukanye tuzishinga babivukanye ngo use nabo no tugomba kwitwararika ubuntu budusaba kwitwararika hanyuma umunsi umwe barangerageza mama wadaramura wo kitwaza so tutandikiye ngo nimba sasi wibaze vre njewe sasi sinari nzi gusasa ariko namubwira mama banzunyere kuko basasa mbyigiyeho ngo sawa turagiye nyeri tuko basasa ndambwiye ejo nzasasa tugiye agiye gusasa batakaza ajugunya amadolari 500 munsi y'igitanda nayandi yari ku musego njewe ndaza no bintu sasa mama ari tupa dolari ndazifashe ndazibitse ndashaci ndagira ngo mama watayi dolari ngo natayi dolari bi ni ngapi mutoto wa 700 mungu wangu leta papa lazimwa Ejaro ngengo ugende uje gusasa sanga yataya mabiju ya zahabu hasi ndayafashe ya mabiju yose ndangiye usana mu lakini mama uko namna gani unatupaka vitu kila siku nao ko baranje kumutego bare wondiwe je ari ni bagutega umutego ariko njewe nyirubuntu baranje iki umutego nje sinari zikwa imitego ibyo naje kubimenya umunsi umwe ndababwe bamaze kundya kumutego yose nkayitegura kandi koko niko nari ndeye sinibaga ndabasubiza bukeye umunsi umwe batakaza kariyasi k'amadolari 1000 bakajugunya kure arambwira ngo leo ngo ntabwo usasa gusa ngo ukore n'isuku mu cyumba kwazi isuku n'ibikubuzongeza hano muri kwe sangi noti 1000 ziryamye tafwe rwa abantu afite amafaranga bigwa bayata ndayatoye ndayabika ndangije na iyo mama uritupa franga ngo wapi ndazimuhaye ngo mungu wangu na mie ikichwa yangu vrema ndayabitse nao barimo barashaka kujya he bari bakize cyane mwibuke icyo gihe uyu tambwe mwamba yari mwene wabo yaza gisangana kabi wacu na guverneri Samba Kaputo barahamagaranaga akaza tugasangira n'umwana wabo naje kwa mutoto wetu Samba Kaputo tugeze guhurira I Bujumbura president wa itabiriye kuri nziza mu muri seremonie ndongo kitwaza uko hapa wako acyuru navuga ni ko hapa turamenya twahurije ubundi gihe kuri nziza arimo arashyira mu nani ya mbere twicaye hamwe bashinzwe abanyekongo Nena bayi munye kongi cyo gerewe.
turaganira na natamwe dusubira mu makuru ya icyo gihe yari PDG wa contribution no, PDG wa douane wa ofida yaza gisangana kabi wacu mu rugo rugo bara bakecha nuko bajya gufata urugendo rujya mu ikinshasa odara telefone arambiye mu mtoto wangu ngo kwe banyeritse valise diplomatique yabo yarimo amafaranga miliyoni zitanu z'amadolari 5 millions y'amadolari barangije afata kantu ke karimo amabiju arambwira ngo iyi biju ni 1,100 z'amadolari iyi gourmet ni 1,100 byose valeur yayo zaribera ku 1,500 ngo turagiye tuzagira ukwezi niwe uzabika aya mafaranga uyahishe muyomba Gerard asiyaone uwo ni imushikiwe ingurukizi kuki basigaye amafaranga yabo nabaye umwizerwa ubu ndubu dusaba kuba bizerwa nabaye umukiranutsi busaba gukiranuka kiwabo mu manyanga ngo ubuntu bwebuke ubuntu ntibibaho uyu mugabo barambwira ngo muyomba asiyaone asibijuwe nono isimbana ndayahishahe ngiye mu cyumba cyanjye mfashe imyenda yanjye yose nyimanuye hasi shiramo ho gasakoshi mu ijoro ngakaraza munsi y'igitanda ku manywa ngakarundaho imyenda nayamabije muyomba jeraza muri pate ifunguro ya cyumba ndarumwa si wabuze ariko nari nzi ko ibyo bambwiye nabihishe muyomba ninjira agiye mu mapantaro ya bofere barasatse ni ngo baba bato bakwacya atana $100 ngo mu nyumba abakwacya atana $100 mu nyumba ntabwo muyomba sijua si ni dada yako aho kwambia asemi si kompra kupuruko bari kwacya rufunguro ndavuga sijua vraiment si ni nikupatiye sawa bukeye bagaruka nyuma y'ukwezi gushize musanze mu cyumba yakunda kumpamagara mu cyumba cye kitwaza kuje ndagiye turicaye uko nayo valise ndavuga mama niko nayo lakini uliniacha mu examen araseka ngo apana si uko mtoto wetu ndayimwa yarareba kumbe bari bazi uko abo afunze naratangaye uwo munsi yarimo n'amafoto babashe kuyafotora mbere ko bagenda azana amakrishe mukaya amafoto ya keba asanga ariko bimeze ahamagara umugabo kiri baricara berekana amafoto nuko ya mafaranga aryamye sinigeze nyakora sinigeze nkora no kwisa hausa yesashi umugabo araza baricara bamaze kwicara bavuga ngo kitwaze reka tukubwire ngo twakugerageje inshuro zirindwi ngo kuva uyu munsi tukubwize umwana wacu wumve ntibirarangire kuva uyu munsi tukubwize umwana wacu umupasiteri wabaga Kinshasa ngo ni mpoyi azikisangani kwa sura baramubwira ngo imana yaduhaye undi mwana ngo kandi ngo niwe byiringiro z'abana bacu baramumpresanse turasenze basenge amasengesho ku mwana w'umuryango bavuze rero ko bangeragije naye amadolari nabo babikoze rimwe musaza wabo ahita nyunyuza udufaranga twari munsi y'igitanda uwo niwe uwayatoranijwe afite ADN yabo n'amaraso yabo niko abisirayeli bamereye imana muranyumva njye uraha umunyamahanga rero ati none
nta kintu tuvuga iyo kwemeza kuri umwana wacu tuzabikubwira bari afite umuhungu wabo yari marangiza secondaire uwo mwaka yagomba gufata diplome umugabo afata indege nge sinabimenya ajya mu Faransa i Paris aranyandikisha muri université Sorbonne asigasabye umwanya w'umwana we araba muzoheza umwana wanje i Paris muri université ndasaba kugitwaza na wayigamo azamundere uranyumva tugiye kuca turagiye turategereje cyo bagiye ariko sinza makuru ibyo bivugana na Ruben ikishasa bahagarutse barava ngo kitwaza ngo dufite amasengesho senga murumuna wawe azafate diplome ati arahantu zamutwara umugore aravuga ati yayifata atayifata arahantu zamujyana ni ukuvuga ngo yagombaga kujya kwifatira mu Bufaransa niba atanayifatiye muri Congo ariko nkabana nawe nanjye nkiga muri Université Sorbonne yizemo ba Jean Paul Sartre Uwera umwana mu bijombo udafite amaraso y'abatabwa ntagira amaraso y'abahiga icyo gusa bwana ubuntu niko abanyamahanga bagiriwe noneho baragarutse muri vacances none baragarutse barambwira ati twaza rero gumana n'abana mu kwezi none turagiye Kinshasa n'abana tuzagusanga komeza ureye inzu hamwe na muyomba atariko ibintu twabiyanye ntacyo tugusigira nabo bari bagiye kunkoresheza passeport mu kwezi kwa cyenda kugeza uko batubwiye bari muri fete bamuhuruzi bavuyemo atahari maruka umugumbe w'amaraso ariko yaramaze kwiganira na Ruben ko bagiye kunywa kumvumiza ngende i Sorbonne kwiga i Paris ntiyagize icyumweru arapfa murazumva noneho barantelefona kuri foni ya Ufida ngo papa akiriwe yapfuye ariko sinayigize ibyo byose umudamu aje gufata ibintu bisigaye anyereka ibintu byose bari barandiye university umwaka wose barankore inscription ibintu byose ibintu biba birarangiye nuko ibintu bya muri passe simple cyangwa passe compose voilà njyewe rero nduyu nitwaye neza bashaka kunjyana mu gihugu cyo mu Faransa nitwitwara neza tuzajya mu ijuru mbare iyo ngitwara neza no gipari si fitu ubuntu ningitwara neza n'umukristo nzajya mu muriro nubwo mfite ubuntu uko niko abisirayeli aba bari barahamagawe muhamagaro wabo imana yarawudutiza none mbabwire n'inkuru itangaje ubu umuhamagaro kurasubira mu Isirayeli kuko bamaze kuba igihugu dusigaje igihe gitoya abanyamahanga gusa idirisha kuri rafungwa reka tugomba kuvuga ubutumwa imana yabambere umugisha uzakomeza witwaye neza cyane nawe ntukaba umuyuda mubi yego uzaba umuyuda mwiza sizo bwana sifiwe sana icyo cyakubabwira ni iki mwaba kristo muzahura n'ibintu byinshi hano muzahura n'ibintu byinshi bababwira ibintu mu polo yarandise aravuga ngo mukomeze ukuri mwamenye ibindi muri bo mwiga hano mu byihore imana ntizabibabaza ibyo mutazi mukomeze mukuri gusa mwamenye muziga byinshi muzahura n'abantu benshi sifite umwanya wo kubabwira ukuntu izo doctrine zose zaje zivuka ba Saint Thomas d'Aquin bakabivugaho ba Saint Augustin bakabivugaho ibyo byose ni birebire cyane ariko naje kuba aka kagero gatoye gusa ngo mumenye ko hari inyigisho bita hyper grace ubuntu butangaje cyane iyo bita ngo ni one saved always saved la sécurité éternelle
Donc nizo ilo bavuga birimo ariko hariho ko extrapola cyane bikarenga. Umukristo ukuri. Umukristo ukuri. Yoke kwe na maraso Yesu ariko akaba ni nyangamugayo. Kuko Imana ni nyangamugayo. Imana ni nyangamugayo. Nawe uriyo. Nawe ugomba kubayo. Naje ngomba kubayo. Turarwana kugira ngo tumaramaze. Tugera ahantu. Ntiturasingira. Ariko turiruka. Ngo dusingire. Icy'Imana. Yaduteguriye hari imbere. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Izo nyigisho ni nziza z'ubuntu, inyigisho z'agakiza, inyigisho zo kubohoka zose, ariko umuntu agomba kureba ko utarenga umupaka wazo. Ni nziza ubuntu ni ukuri, ni inyigisho Paul yigishije. Ariko hari ukuzumva kutariko bigatuma umuntu yayoba gatoya. Kandi ntihayoba utaramenye ukuri. Ujuzi ukuri ntuzuyoba. Hivyo ngo nageze iwawe ndayoba kandi nari impazi. Bibaho kuyoba ariko kugaruka ni ibya mbere. Umugabo n'uyoba akagaruka. Icyo Yesu yakundiraga Petero nuko yagwaga abyuka. Yego, singa Yuda yaguye rimwe birarangira. Ariko Yesu yagwaga, Petero yagwaga akabyuka. Ati uyu niwe mugabo niwe nzasiga itorero. Uri umugabo wemera icyaha. Wemera ko wananiwe. Nanjye nuko. Nagiye narirwa kenshi. Ariko ndemera ko Yesu adushyigikira akadufasha. Nikubwo ubuntu bwayo. Amen. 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 Imamu bibabwiye nuko kubiterane nkora za Ask Paul abantu b'i Nairobi benshi muranyandikira kuri icyo kibazo cyane. Nimwe munyandikira cyane nta bandi bantu banyandikira nk'abi Nairobi. Ngo tubwire ibi tubwire muvuga cyane ku by'ubuntu. Niyo mpamvu ndaprofesa kubibabwira. Abantu b'i Nairobi muranyandikira cyane. Kuze kubona kuri aske Paul baza Paul mwa ibyo bintu kecyo bazandika naye narabwiye babagaza naravuga mwanze mu byikorere biriya bifite igihe ariko nubwo ndabaje kubidevelopa ariko nibura mwumva akantu gatoya reka tuyikomereze ibyacu ndatangiye rero muracyanyihanganira sawa kabisa ubu rero ngiye kwigisha ndatake iriye yari intasho gusa yari ndamukanya muri Yesu Kristo wana sifiwe wana sifiwe na iriye mu kitabo kizakozwe n'intumwa nigeze gukora igiterane i Kigali ndababwira ngo teme yacu ni izakozwe n'intumwa iki cya 2029 abantu bose nabwo ngo murambure bibiri zakoze na 2029 barafunguye bati ntayiha igaruka kuri 2028 ariko teme igitema cyaje n'ifitiyo giye izakoze ni 2029 uzi icyo bivuga aho Paul yarangije niho nanjye ntangiye aho Paul yarangije niho nanjye ntangiri niho nawe utangiri reka tubanze dusengere igihugu cya Kenya mbere ko ntangira ndagira ngo dusengere Kenya iki ni igihugu cy'amahoro gicumbikiye bene wacu kandi kibaho ubutaka kimwe wabari ngo ntimurabona ibyangombwa nta London yuta Nairobi Nairobi aha hari umugisha iki gihugu kimwe ni igihugu kizimana iki ni igihugu gifite abantu ni igihugu gifite ifaranga. Bwana sifiwe. Amen. Nabwiye twaravuganye mbwira madamu n'abana bacu twari kumwe ndababwiye ati noneho mama twa Muhamza reka dusenge Imana tuzagure inzu hano. Imana dukingure umuryango tugure inzu hano. Uzi cyantangaje. Naje navuye muri iki gihugu mfite imyaka 24. None kigarutse ubu munsi hashize imyaka 24. Uyu ni umwaka ngiye kwishyura 2025. Imyaka 24.
nakivuyemo mfite imyaka 20 none hashize indi myaka 20 ndaje kandi sizamo nikindi kwahambira mama nuko kwa hantu hari kintu gikomeye namwe ndabizi mwahahambye abanye none se muraje mufata ibibanza imana iba amafaranga mufata ibibanza nimubigure iki gihugu ntikigira ubaguzi mupfa kutinjira muri politike ya usingiye kwa siasa hiki kula ushire ulime ulale uchuruze bwana sifiwe sana tena kindi amen tugiye gusengera Kenya aha muri imani wamaho Imani ihe ikigihugu amahoro. Ihere kuri Perezida wa Repubulika n'abo bakorana bose. Bwana sifiwe. Tutaombea President wa iyi nchi na Vice President. Tutaombea wabunge. Muna wasenata hapa. Senateri hali wa mikenya. Ma senators. Tutaombea senators na mabunge. Tutaombea wa governors. Nabale mungira wa nyumba 10. Ba chief tutaombea na ba chief tutaombea polisi ya inchi tutaombea wanajeshi wa inchi ili Mungu awabariki twara habzari mumeze ku habzarira mumezamwa inchi utwana twanyu twi nutwana muzabite banjoroge na bahutiyambo hey njoroge hutiyambo Muzakomeza za rushimisha Oziambo. Kamau. Wa Kamau. Wangi Wanjiru. Wairimu. Njeri. Vanjeri. Aterere. Aterere. Ngairimu ega. Reka dusenge. Ese twagisengera duhagaze. Sawa. Mana kuko wafashaga. Basogokuruza. Praise the Lord.
wizina rya Yesu wizina rya Yesu abagira umugambi wo kuyitera mwami turakubita hasi wizina rya Yesu turasabira Kenya amahoro na bene data bayirimo bose wa mahoro ni mwizina rya Yesu amen hallelujah wana sifiwe sana ebu mukete mungali munaokoka mnampenda Yesu Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yenu Mungali mnaokoka Bwana sifiwe Ninaokoka Tangu nimjue Yesu sijajuta Ninampenda yeye ni Bwana wa maisha yangu Bwana sifiwe Amen Ametuokoa yule Bwana igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije turacyari kumwe namwe nico tugiye kuganiraho kandi reka twongere turebe gutega kwa kabiri rimwe gatandatu munani Uwiteka Imana yacu yatubwiriye i Horebu iti igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije ku murongo wa karindwi nimuhindukire muhaguruke mujye mu gihugu cy'imisozi y'Abamori n'ahandi handose ahereranye nacyo mujye muri Araba no mu gihugu cy'imisozi no mu gihugu cy'ikibaya n'Inegebu no mu kibaya cy'inyanja nini no mu gihugu cy'Abanyakanani no ku misozi y'i Lebanone mugeze ku ruzi rurini Efurata ku murongo wa munani dore igihugu kibashize imbere uragihawe dore igihugu kibashize imbere ni mujyemo muhindure igihugu Uwiteka yarahiye basekuruza wanyu Abrahamu na Isaka na Yakobo kwa zabaha n'uruzaro rwabo ruzabakurikira amen umunsi abisirayeli bavuye Kanani bari bazi iyo bajya ariko bageze i Horebu basa n'abatakaje direction kubera igicucu cyiza ibiti by'ibihuru byari ku musozi w'i Sinai babamba amahema yabo babona imana ivugana nabo batangira kuboha ihema bakora ibintu byose baravuga ngo twagezeyo ntituragerayo turacyafite urugendo icyerekezo cyabo ni Kanani hari ahantu imana yaguteguriye hanyuma imana yababwira ngo igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije yababwiye ibintu bibiri bikomeye ngo nimuhindukire muhaguruke guhindukira no guhaguruka biratandukanye yabwiraga abantu bicaye hanyuma yababwiye ngo nimuhindukire guhindukira no kureba inyuma iyo umuntu yatangiye guhindukira abatangiye kwiyemeza kugenda nawe kudahindukira no kuguma hamwe mu mahame amwe yake guhindukira n'intekerezo zo mu mutwe zitangira kwibaza ngo ariko ibi nzabivamo ryari Yakobo yarakoze arakora umunsi babyaye Yosefu ngo abwira n'abani ngo naragukoreye ngo none urwanjye nzarukorera ryari yari yahindukiye mu bitekerezo ndagira ngo urebe ubuzima urimo mbere na mbere ubanze ubwange icyakabiri uburakarire uko kurakara no kubwanga no guhindukira utarangiye mibereho utarayinubwa utarumva kubabaye hari ahandi gukoze nta kindi kintu uzageraho umuntu wese nuwo azamutse igihe cyose yifuza guhora azamuka kuko hari ibindi byiza hejuru tuva mu bwiza tujya ubuntu bugeretse ubwiza ku bundi Bwana sifiwe Bwana sifiwe nimuhindukire muhaguruke mujye mu gihugu cy'imisozi y'Abamori ngo dore igihugu nkibashize imbere hari ikintu imana ivuga ngo gugure ikindi kagigushyira imbere ariko siyo ikurwanirira irakubwira ngo none ndakiguhaye nawe gira icyo ukora hari uruhare rwawe kugira ngo ubashe guhindura amateka ngo nimujye mumuhindura igihugu guhindura niki guhindura ni ukugifata kikaba icyawe ntugifata ngo ubaturane nabo urabirukana wowe ukahaguma ibi byanyibukije ibintu bikomeye byanyibukije ko twese turi aha hari abandi bantu baryamye mu masezerano yacu bayaguwemo neza natwe turakubitwa mu butayu twicaye munsi y'ubutayu bw'i Sinai tugira ngo twagezeho ariko amasezerano yacu aryamye mu abandi igihe kirageze ngo tugahuruke tugende tuhambure ibyacu
Bwana sifiwe. Hari ibyawe bijyanye mu abandi. Kandi kubibakuramo ntibizakunda kuko babibyariyemo. Baruzukuruje muri byo. Nabyo babyita ngo ni iwabo. Nicyo kibazo n'uyu munsi kiri hagati y'Abapalestine n'Abisirayeli. Abisirayeli bagize imyaka 2000 hanze bukeye barataha. Batabasanga abandi baragifashe. Bararwana bakibakuramo. Babigije uruhande isirahaguruka ngo ya murekeraho. Harakandi gace karimo mbita ngo ni West Bank kaba Palestine ko barashaka kuba igihugu. Ariko Isirayeli yavuze ati no ni icyacu. Abandi bakavuga ngo natwe twarahabyariye. Nta muntu uzaguha ikintu cyawe ku mbehe mutarwanye. No, barakirya. Nakiramutunze. Nakimubeshejeho. Arambara nk'abandi bagabo bakagenda ariko ari mu cyawe. Icyo cyubahiro rero nawe nashaka kukireka. Icyo kintu nawe nashaka kukivamo. Niyo mpamvu tugomba kurwana kugeza dufashe amasezerano yacu. Kandi ufite isezerano wese aragerageza. Ngo iryo jambo riramugerageza. Yageragejwe n'isezerano. Iyo utaragerageza n'isezerano ntaryo uba ufite. Umuntu waramubibaza igihe cyose akavuga ngo ariko njyewe kuki. Kuki ibintu byanjye biba biza bitinze. Ni uko ufite isezerano. Abatarifite ntacyo nyine bararwana nande. Ariko uhora mu ndambara ugera ku kintu zakomeye. Vana uri umunyamasezerano. Amasezerano ntatunga imbwa, atunga abagabo. Kandi umugabo ararwana. Imana itumaze kutuzana kuri iyi si. Yaduhaye agakiza. Ariko ntiyahita itujyana mu ijuru. Yaravuze ngo nawe nyereka ko uri umugabo urwana. Tugomba kurwana kugeza ibyacu bihije. Tugomba kurwana, tugomba gufata, tugahindura ibyacu. Kuko hari ahantu izaba biri. Kandi wiyabwiye Yoshuwa ngo mba umusozi wanjye. Undi yari yamugiriye impuhwe cyane aravuga ngo ariko uriho umugabo ukomeye w'umunaki afite n'abasore batatu sinzi ko uzabishobora. Undi bati wingirira imbabazi di mba umusozi wanjye. Wa wundi Mose yavuze turi cyagiye mu butayu bw'i Kadeshi i Baruneya nyihera umusozi wanjye. Ibyo kurwana si ibyawe wowe bindekere. Imana iguhaye umusozi ngo dore igihugu ngigushize imbere. Haguruka urwanire ibyawe. Haguruka urwanire ibyawe Imana yaguhaye. Bwana sifiwe sa. Haleluya. Bamaze kuzumva barahagurutse baragenda. Uzi icyabaye? Imana ibabwira abo bazarwana uko bameze. Mu gitabo cyo gutera kwa 2:1-2. Ati aho mugiye rero ni igihugu cyiza ariko kiryamyemo abandi bagabo. Nakibahaye ariko kiryamyemo abandi bagabo. Gutegeka 7:1. Ngo Uwiteka Imana yawe nimara kukujyana mu gihugu ugiye guhindura, ikirukana amahanga menshi imbere yawe. Abaheti, Abagirugashi, Abamori, Abanyakanani, Abaferezi, Abahivi, Abayebusi. Amahanga 7 akuruta ubwinshi akakurusha amaboko. Urumva hano Imana imujyana? Hari amahanga ngahe? Ryo ni ishanga rimwe. Ni ishanga rimwe. Rigiye kurwana n'amahanga ngahe? Kandi ngo babarusha iki? Ubwinshi. Bakabarusha n'iki? N'amaboko. Ni gute Imana yaduha ikintu kirimo abandi? Nicyo kigaragaza Imana. Ikindi Imana iguhaye kitarimo intambara, nta buremere bw'icyubahiro kigira. Ijambo icyubahiro doxa mu Kigiriki ariyo kabode kavode mu Giheburayo ni uburemere, ni weight. Uburemere kuremera, doxa ni kuremera. Uburemere uko ibibazo bingana niko n'uburemere bw'icyubahiro buba bwihishe. Nguhaye igihugu ariko kirimo amoko 7 ameze ate? Akomeye kandi menshi arakurusha iki? Amaboko. Ariko humura nakiguha. Tureba ingabo ziri imbere nyinshi, tureba ayo moko menshi. Gendera ku ijambo ngo nguhaye igihugu kigushize imbere. Hari ibyo Imana yakuvuzemo, yakuvuzeho ku buzima bwawe. Nutarwana uzasa n'aba bagabo bapfuye bagitegereje ibyo basezeranijwe.
bamaze kubona bashaje baravuga ngo reka turabashitsi nabimukira ngo batangira kubipepeya bari kure. Yesu sindiwo gupepeya amasezerano, ndiwo kwinjira mu masezerano. Hari ibintu bituma amasezerano agera, utravaye umubiri wawe ugatravaye umwuka wawe ukegera Imana cyane, ukirinda ibyaha ugakiranuka ukabinyangamugayo ukavugisha ukuri ukanga amafuti. Ibyo nibyo bitravaya, ibyo nibyo bikora, nizo n'imbaraga isi itagira. Iyo uzifite winjira hose, isi ifata mpiri abarya ruswa kuko nayo irya ruswa. Isi ifata mpiri ababesha kuko irabesha. Isi ifata mpiri abariganye kuko irariganye. Ntushobora kuyicika ngo ugere mu masezerano, ariko iyo itagufite, Yesu aravuga ngo umwami w'isi araje ngo ariko ntacyo mfitemo. Umuntu aratravaya karakteri ye, umutima wawe ukawukora ukabona ikintu utagifite atari icyawe kikagutera amerwa ariko ntukike. Nubwo waba ufite inzara ukavuga ngo nakubonye ariko sinkurya kuko ndaharanira amasezerano, ndaharanira ibiri imbere. Umuntu wese wese yifuza kuba umukiranutsi, n'igisambo cyifuza gukiranuka kuko iyo kimaze kwiba gishakisha umukiranutsi ngo akibikire, kiza gishakisha utiba ngo akibikire kandi kivuye kwiba. Ngo bitu byangu bana sitabiweka kayole. Kayole asigaye atuwe. Kera kayole ibintu byose byizwe mu mugi. Warabikurikira ukajya kubisaba ngo mungurishirize bakagu cyakindi cyawe. Kijya cyawe mwarahinduye. Ubu harahindutse. Ni Soweto. Yarahindutse. Ntimurebe imbaraga zo guhindura ibintu mwarahafashe. Bwana sifiwe sana. Umujuri igisambo kiriba kigashakisha umukiranutsi ngo mbikira kuko nacyo ntizikize ibindi bisambo. Iyo ufite gukiranuka muri wowe, abantu bifuza kumera nkawe. Iyo uri umugabo w'ukuri bifuza kumera nkawe. Uca kubana ugaca ku badamu ugaca ku bagabo ugakomeza uri wowe. Iyo wakomeje uri wowe uri umu authentique, abantu barakwifuza kandi aba utantike ni bakeya. Ni benshi twasanze muri bibiri ariko ni bake bavuze ngo munyigireho. Ni bake banditse babwira abantu ngo munyigireho. Abo bantu bibiri iravuga ngo iyi si ntiyari iyabo, ntibarabo kuyibamo kuko barayihindura bakayisabota. Yaje kubafata igasaka ntibafatika. Yesu yabibwiye Nikodemu ngo bameze nk'umuyaga ngo ntibamenya aho ugenda naho ujya, babona gusa ibiti bigiye. Umunyamwuka inyangamugayo umukiranutsi ntafatika, kandi abantu bafite uwo mutima barakubita bakinjira mu masezerano. Bwana sifiwe. Amoko arindwi ngo akomeye niyo muzatera. Binjiye muri ayo moko kwa arindwi. Iyi si ya none. Ubwo ndimo ndavuga itorero rya mbere ariryo ry'Abisirayeli. Iryo torero ryabo ryariyobowe na Pasiteri Mose, ryinjizwa na Yoshua mwene Nuni i Kanani. Ryagombaga kurwana n'amahanga ngahe arindwi. Ayo mahanga arindwi ni picha ya sisiteme y'imisozi irindwi iriho muri iki gihe. Mu gitabo kizahishuwe 17 ku murongo wa 9 Bibiliya iravuga 17 ku murongo w'9 ngo aha niho hakwiriye ubwenge n'ubuhanga, ngo iyo mitwe irindwi niyo misozi irindwi uwo mugore yicaraho. Amahanga arindwi n'imisozi irindwi. Twebwe bo barwanye n'amahanga arindwi, ubwo turarwana n'imisozi irindwi ngo yicaweho n'uwo mugore. Umugore Bibiliya ivuga aha ni Antikristo,
ni mikorere ya Antikristo iri muri yisi iyo ni misozi irindwi kugira ngo tubashe kwinjira tuyikubite bwana sifiwe tugomba kuba dufite imbaraga z'umwuka kuko bariya uwo mugore wicaye kuri iyo misozi nituvuga umugore ntimwumva umugore ufite ubugore w'umugore oya ni umwuka ni mikorere ya Antikristo yicaye ku misozi irindwi itorero ry'iki gihe rirahangana n'iyo sisiteme itorero rya musa ryari muri hangana n'amoko arindwi tukuturarwana n'imisozi irindwi uranyumva neza bwana sifiwe imana iraguhamagarira kuvaho kugira ngo winjire ku musozi wawe uvuga ngo umusozi wanyu nibyo Kalebu yabwiye Mose na ko Yoshua ngo mba iki mbiki subira mu mba umusozi wawe uzi ko hari umusozi wawe urahari bwana sifiwe sana satani yafashe iyisi ayubakamo sisiteme ikomeye mu itorero ry'uyu munsi risa naho ritakigira imbaraga kandi ryarubatswe ku rutare aho amarembo y'ikuzimu atazanyegageza ariko iyo tureba kirisito wacu arakomeye ariko abakirisito ni abanyentege nke ni gute umugabo yagira ingabo zidakomeye agakomeye yesu narimo ashaka abakirisito ubu ko arashaka abasirikare paul yandikira timoteo ngo ujya uzaba umusirikare ngo kuko nta musirikare ujya mu by'iki gihe ngo bakinejeje sebuze ngo nagusaba ngo umusirikare yesu imana irashaka abasirikare abasirikare saba guhora gusabaganya ngo bazajya mu ijuru nabo gufata imisozi yabo mbere y'uko ijuru riza abasirikare n'abahindura imisozi yabo ijuru ubukristo nyabo kristo ni ubukristo bw'imika yesu mu mutima bukamwimika no ku butaka uriho kuko imana ikorera muri banki ibamo imana ikorera muri polisi imana ikorera mu basirikare imana ikorera mu badepite ntawe itaba ubwami bwayo buba hose ubwami bw'imana burenza agakiza umuntu akizwa bujya no ku mikorere y'igihugu uko ibihugu bikora uko ibihugu bibayeho sisiteme igahinduka uzi impamvu mu mbabare gatoya twahunze ibihugu byacu sisiteme ni mbi sisiteme ni mbi nubwo waba uri umunyabwenge ntubashe gukora muri sisiteme ugomba kubanza kurwanya sisiteme kugira ngo ubashe gukoresha ubwenge bwawe aho hantu niyo mpamvu musa yabanje kwiga sisiteme kugira ngo azabone uko ayirwanya bwana sifiwe ubu ndimo ndavugana n'abakristo imana igiye guhindura abasirikare ibintu byawe birafashwe kuko wanze kuba umusirikare taho umukristo atandukane n'umujeshi nyimuko wa jeshi uzarebe n'abantu babaye abasirikare bagira umutima kuruta abasivili abasivili n'abanyabwoba twaho umwuka w'igisivili udusubiza mu bwoba twaho umwuka w'igisirikare utwambika imbaraga bwana sifiwe kugira ngo duhindure tugomba kuba dufite umwuka wa gisirikare uhindura amateka uhindura ikirere uhindura imikorere bwana sifiwe bwana sifiwe impamvu imana yari igiye kwirukana aya mahanga ni iki kugira ngo iyahe abandi aya mahanga arimo sisiteme ya satani yari imikorere ya satani imana yasabaga bo kuburimura iyo sisiteme ya satani bagarure sisiteme ye bakure uwo mugore antikristo wicaye kuri iyo misozi irindwi bahimike kristo kristo ahinduke umwami gute ya kwa kabiri igice cya 18 ku murongo wa 9 no ku murongo wa 14 umva uko bibiri ivuga ngo numara kugera mu gihugu uwiteka imana yawe iguha ntuzige gukurikiza ibizira bikorwa n'ayo mahanga umva imana irabona ko ari amahanga arimo ikibazo ari muri sisiteme ya satani ya antikristo ngo muri mwe ntiyazabone kukisha umuhungu we cyangwa umukobwa we mu muriro cyangwa ukora iby'ubupfumu cyangwa uragurisha ibicu cyangwa umupfumu cyangwa umurozi cyangwa umwambuzi cyangwa ushikisha
cyangwa uragurira abantu bizababaho cyangwa umushitsi kuko ukora ibyo wese ariko izira uwiteka yangurunuka kandi ibyo bizira umve ngo nibyo bitumye uwiteka imana yawe iziyukana iyo mahanga imbere yawe 13 ngo wowe utungane rwose kuwiteka imana yawe 14 ngo kuko iyo mahanga uzahindura yumvira abaragurisha ibicu n'abapfumu ariko wowe uwiteka imana yawe ntigukundira kugenza utyo bwana sifiwe sana donc turabona de royaume ubwami bubiri ubwami buri imisozi irindwi iyobowe na antikristo turabona n'ubundi bwami buraha bugomba kuyoborwa na kristo hagomba kuba rero intambara hagati ubu bwami bugomba gufata ubu bwami buyobowe na satani bukabuhindura iyo niyo misiyo imana igufasha igusaba gukora tugomba kwinjira mu ntambara kandi tukaneje umva ayo mahanga ko ararindwi n'abaheti abambere n'abaheti abaheti bakoraga iki abaheti bari bafite ingeso mbi cyangwa se icyo bakoraga kibi cyane kwari ugusebanya abaheti base ubwoko bw'abaheti bwari specialize mu gusebanya gusebanya niki kugambana kuvugana na ye kubeshyira abantu kugambanira abantu nicyo abaheti bari bashoboye cyane bagiraga daimoni yo kukubeshyira abantu bakabyemeza ugapfa donc umuntu akarari wawe agasiga guteranyije na quartier yose akagenda niwe wari umuco w'abaheti uyu munsi umuco w'abaheti ni uwuhe uyu munsi ni itangazamakuru rya none itangazamakuru riragusebya ukagwa rishobora kugushindura utariwe amakuru yose mubona nayimpuha amakuru menshi mubona nayibyago kabaye byacitse nta makuru yo kuvuga ngo havutse impanga zibiri hari umugore wabyaye abana batatu hari umuhanda bakoze mwiza baguye imodoka yahiritse abantu bahora muri mu bintu bibi gusa uwo ni umwuka w'abaheti tugomba kwirukana n'abasirikare uwo musozi w'itangazamakuru tukawuha abana b'imana dukeneye abana b'imana bafite umuhamagaro w'itangazamakuru kugira ngo bafate uwo musozi bavuge amakuru yubaka amakuru azamura amakuru arema amakuru meza atanga ibyiringiro abantu kwizera haleluya icyo gihe nitubwire abakobwa n'abahungu b'abasirikare bahagaze kuri uyu musozi w'itangazamakuru wa mudayimoni wa antikristo azavaho wanasifiwe uyu musozi urakomeye ku isi mwabonye ukuntu bakoreye pibisite covid mwarabibonye ntacyo mvuze ariko iradiyo ryose televiziyo yose ikintu cyose ebola yigeze ikorerwa iyo pibisite sida yigeze ikorerwa iyo pibisite kanseri yigeze ikorerwa ibyo ziriya ni imbaraga z'itangazamakuru itangazamakuru amaradiyo yatangiye ryari twe muri afurika kugira ngo tuge gushyiraho amaradiyo amaradiyo yatangiwe n'abanyamerika bahanganye n'abarusiya icyo gihe bakoraga icyo bita propagande kugira ngo abantu bamwe bajye inyuma y'ibihugu by'abanyamerika biariye n'abakapitaliste abandi nabo biyari nyina bande n'abakoministe icyo gihe noneho bazana amaradiyo nicyo gihe sauti za ugeremani zaje nicyo gihe hajye za france inter nicyo za voix de l'amérique ni gute iradiyo ryo muri amerika tujyumva iwacu ni gute iradiyo ry'abongereza rizi iwacu murumva icyo bashakaga kugira ngo nitwumve ibitekerezo by'abarusiya bakaduhoza mu matwi izindi ndirimbo z'ubufaransa indirimbo z'ibyongereza amaradiyo akavuga ibyaho byo muri amerika ariko kugira ngo batubuze iby'uburusiya abarusiya nabo baragenda bifatira ibihugu by'abapolitike nka angola nka mozambique na za sao tome principe bariya barabafata nabo na za guine barabafata babashyiramo amahame y'abakoministe nabo nta yindi radiyo bumvaga
tayindi radio donc ama radio yazanwe no kugira ngo twumve ibitekerezo byawe ama radio yarakoze cyane igihe cya Hitler yica abayuda niyo bakoresheje niyo batanga icyo bita propaganda manifesto ya propaganda aho yavuga ngo ugomba gusubiramo kenshi kinyoma kugira ngo ikinyoma gihinduke ukuri no kuri guhinduka ikinyoma ngwiye ugisubiyemo kenshi gihinduka ukuri niko bimeze iki ikinyoma cyasubiyemo kenshi gihinduka ukuri donc iyo niyo ari propaganda ya Hitler radio na televiziyo rero biza byo noneho bitubwira uko abantu bagomba kumera murabona ibintu by'abakobwa bari bo bihindura abahungu n'abahungu bihindura abakobwa ntimubimenye hataba radio na televiziyo biye nizo byirirwa ngo ngo bongeye kurongorana kandi ngo ngo president wa muri America Biden yashizeho muri buri ambasade yose umuntu ugomba kuburanira abatinganyi donc buri ambassade yose uko bagira section ya visa ya cooperation hariho nuwa droit de l'homme ushinzwe abahungu cyangwa abakobwa bifuza guhindura igitsi donc iyo ni police bashizeho iyo ni extreme abagoshe izo propaganda kuzira kugwa nabandi n'ibinyamakuru na radio muzi filme za Hollywood abastare bakomeye bariyo muri Hollywood benshi nabagabo bigiza abagore nabagore bigiza abagabo abandi noneho babuze ico babaho noneho baba donc sinzi ico bari cyo kuko ubu babita LGBTQI bagenda bongera inyuguti L lesbian gay LGB bisexual nukwango ushatse wa umugabo umukanya kama mukanduka ibu mugore wahindura ukushatse LGBT abanga bana ba transgender numugabo ujya mu bitaro bakamukuraho ubugabo bakamwambika ubugore numugore akagenda kikuza ubugore bakamutera ama hormone agira igitsina cy'umugabo gusa bigira ikibazo iyo ushatse kubihindura ntibyongera kwemera none ubu dufite ibibazo abana bamaze kubikora barakijijwe nyuma yo kubikora barakizwa baraza ngo baje mu makorali abandi ngo babahudumu barakishishwe kuko nashobora kongera gusubirayo ngo yihindure kiza ibi ni bazo isiri ni chama ambo abona aba transgender abandi ni aba Q ni iki ni question abakirimo bibaza ngo se ndi iki nje abona barahari ibi ni ibintu byinshi barimo bagenda bagereka buri munsi ariko ikibi imbaraga ni itangazamakuru bwana sifiwe nk'itorero rya Kristo dukeneye gushyiraho abatangazamakuru beza muzi abatangazamakuru muri bibiliya ni bande ni abahanuzi burya abajurunalisite ni abahanuzi kuko niwo batangaje amakuru yo kuza kwa Yesu batangaza amakuru y'ijuru babwira abantu ko bagomba kwitwara abo ni abahanuzi burya abantu babwira umuhamagaro w'itangaza amakuru baba muri kategori imwe n'abaprofete n'abahanuzi ariko uyu musozi wafashwe n'abandi n'abaheti Imana yabona ngo mugere mu kwita abaheti mu bakuru abaheti b'uyu munsi reka natwe tubasenge mu izina rya Yesu tuhamagara gusinda abaheti tukimika abana bacu ku musozi w'itangaza Hey! Abasore bafite itangazamakuru mu mitima yabo nibande bashyira amaboko hejuru bamuze basengera mato Imana ibuzuze imbaraga muhike uyu mudayimoni muhagarare mu mbaraga mwije mu Oh Jesus muzamura amaboko yanyu n'abandi bari hari reka tubasengere uyu mutwe w'abaheti tukubite hasi bazaduhagararire bazavuga amakuru meza amakuru Hey! Mbega ibirenge Jesus bizana amakuru Amahoro, haleluya! Aba imenge zawo ni nziza. Turahanura ibirenge byanyu. Turahanura akanwa kanyu. Ubwenge bwanyu muzane ikibikwiye. Muzabahanuzi bakwiriye. Haleluya! Bwana sifiwe. Mana ubabwire abahanuzi b'iki gihe. Nibandika, nibakore inkuru, nibakira basamure itorero, basamure ubwoko bwawe, busuze ikirere umugisha wawe.
Inkuru z'impuha n'izindi zose bandika inkuru authentic Imana ibahumurije wanasifiwasa umusozi wa kabiri abagiye ugashi ngo muzirukana abagiye ugashi abagiye ugashi ni ubundi bwoko bwa kabiri ubundi bwoko bwa politiki abagiye ugashi akazi kabo kwari ukwirirwa muri politiki politiki yo gucamo kabiri kugira ngo bategeke politiki yo kunyaga amatungo no kwiba imbibi bakagenda bagakuraho urubi mu ijoro bakarushinga hariya uwo ni umwuka w'abagiye ugashi ngo muzirukana abagiye ugashi mwari muzi ko iyo bavuga ngo ya n'umuguriye ngo mwagira politiki baba bavuga ko agira iki ikiryumu we agira amahimba agira politiki kuko tuzi ko politiki ari iki ari icyaha ariko muzi kuri politiki si icyaha gusa nuko uyu musozi wafashwe n'abagiye ugashi abagiye ugashi baragenda muri politiki aho kwerekeza abantu imbere bakabasubiza inyuma aho kuyobora abantu bakarya ibyabo aho kuzamura abantu bakabamanura Yesu yabibwiye abigishwamwe arababwira ngo ngo ndifuza ko bakomeye muri mwebwe ngo babe abagaragu b'abandi ngo kuko bami b'iyi si ngo bagira gute bakandamiza abantu ngo sinifuza ko ari uko mubigenza abami b'iyi si nibakorera abantu umwuka w'abagiye ugashi umwuka wa politiki muzi ko politiki ikomeye ku isi hari ibihugu bikomeye bikomeye kuri iyi si nibyo bizabategeka uko isi igenda uko isi igomba kumera iyo abanyamerika batayemera abanyaburayi ngo bemere abafaransa badage uburusiya bwemere shine yemere ibyo bintu biba bitaracamo ariko hari n'abandi bavuga ngo twebwe ku ngufu turagiye politike nawe zikorerwa murabona izi politike zo mu bihugu bimwe bimwe zo muri afurika uzi kuri ziriya si politike ziriya si politike why nuko abenshi si bo bategeka ibiba bategekwa ibiba bategekwa ibiba akabwira abantu mukumva niwe ariko ibitekerezo ni iby'abandi uko niko Kayini yari yarakoze Kayini Imana imaze kumubwira ngo Kayini uzazunguruka isi yose gusa nzagushyiraho ikimenyetso abantu ntibakwice Kayini uwo muvumo yashatse kuwikuraho yubaka umudugudu wa mudugudu arawukinga cyane kugira ngo aturemo n'abantu be b'icyo gihe ngo ariko ngo awitirire izina ry'umwana we Enoshi yubaka umudugudu ariko witwa Enoshi we yagaragara kuko yariho umuvumo wo kuzerera niko politike y'iyi si imeze hari abantu bakora ariko baba bategeka bari inyuma mu mwijima uko niko politike y'iyi si imeze bariya bavuga ngo turavuze si bo kandi ba bandi ntibanagaragara baranyuma neza si umuntu araguruka akiterera si we hari abantu hari inyuma buri mwaka hari inama iziba mu Swisse mwumve iyo nama iba ahantu biti Davos iyo nama iyobowe n'abantu bakeya bitwa Bilderberg abo ba Bilderberg nibo bafite ubutunzi bw'isi nibo bategeka Banque Mondiale nibo bategeka FMI nibo bateganya igihe impunzi zizava zikajya hariya nibo bateganya umubare w'impunzi uzajya muri iki gihugu nibo bateganya ni kuki impunzi zose iyo zije Norvege iba nkunda twara Suede ese ni impuhwe no ni izavuye Davos kavuga ngo muzajyana ibihumbi bitanu Davos kavuga ngo muzajyana miliyoni Davos kavuga ngo Amerika uzatwara Canada uzatwara ukuvuga ngo njye bandomboye muri Canada ni Davos donc politique hariya baricara bagapanga n'umwere mbabwire akanama gakomeye iyo Bilderberg iba mu bice bitatu
muri enterese mivuge aba mama muri ako mwanyumva sawa mumbabare mivuge okugira ngo mujye mumenye ibintu mama mukeshi urukuravyumva kuravyumva ma ida vose ni mu Swiss mu Swiss ni Buraya mu Buraya nuzumva ma mu Buraya naho noko okay mufite bakecho wa intelektuwe hano ugira ngo yake zina Nairobi gute nubwo intelektuwe ugira ngo wavyo wavyo ukagera utari mu intelektuwe jamais bavuga icyongereza nibyo cyababwira bari muri Amerika ma good morning ma mbi yo bread bayi menyo kayi wa bread no mugata kabwira umuzungu mba mbi yo bread ahusha bazi icyongereza bakiye none se niko bimera ide vose habamo inzego eshatu hari urwego rwa mbere ruzi ibyo bakora urwego rwa kabiri ruzi bikeya kuzaba bakora urwego rwa gatatu tibazi ibyo barimo aba nibo benshi nibo baba muri mu byo bita ngo ni baje mu cyo bita ngo ni economic forum forum economic aba nibo bajya mu nibo babatekinze baje kwiga za banke mondiale ko bazatanga amafaranga muri fonds monetaire muri FMI toke n'abatekinze bacu bagendayo ariko mbere yuko izo riba ndimo kabivuge harumu umuntu wari ukomeye cyane muri guverinema y'uyu mugabo ucyuye igihe muri kiriya gihugu ntavuze mvuyemo murakize impamvu nanga kubivuga gutyo nuko ubu ngubu kuri aya ma video iyo tuvuze ayo mazina ubutumwa bararufata muntu baba musozi we hari amajyamba amwe iyo tuyavuze barayafata ubwo butumwa ntibutambuke ndaza kubabwira impamvu tugomba kugura amasatelite yacu mu kirere dufite iyo proje yo kugura satelite zacu kugira ngo tuzigire ama YouTube yacu atacha kuya Bwana sifiwe. Noneho muri icyo cyumba cya donc bose bagida bose ari benshi ariko hari icyumba kizacyicaramo babagabo umwe rero mu bakonseye uyu mugabo ucyigije ni umukuyizo arakijwe kandi yari yahawe briefing y'abapasiteri bamwe aho muri icyo gihugu ndavuze kuzamenya aho nwayo wa bide bage yateraniye none bamurangiye aho bakunze guteranira cyari umuntu ukomeye yari umukonseye w'ucuye igihe aragenda arinjiye ageze ku muryango abasekiteri bamuvuga ngo urinde arababwira ati ngiye ndi konseye wa kanaka bumva icyo gihugu baratinye aberekanye karitiye ariko ageze imbere asanga hicayemo abagabo abo bita ngo ni aba think tank bisi abo nibo batekereza ngo ni gute Kongo tuzayigira imyaka 50 iri imbere abo nibo batekereza ni gute Afrika decide izamera abo nibo batekereza en fait gufungurwa kwa Mandela bari barabitekereje ida vose igihe cya Gorbachev n'igihe cya Bush mukuru bavuga ko mu mwaka wa 1990 Mandela azafunguka namara gufunguka binjira icyo bita muri Afrika multipartisme za MPR zishire za mouvement zishire haza amashyaka yose bigena izari zarateguwe muri za 1990 ikindi cyagomba kuganziriza kwari ukugwa k'urukuta kw'Iberile rwarukuta rw'Iberile rwo mu Budage rwaraguye bakuramo communisme na capitalisme ubudage bwagendera ku mahame y'ibihugu capitalisme ndetse n'ubudage bundi bwagendera ku mahame y'Uburusiya bemaze kugwa Gorbachev aramukanya nande aramukanya na Bush muri 1990 bakoresha ijambo rivuga ngo nouvelle ordre mondial ngo twinjire mu kindi kinyejana
isisha hanyuma Gorbachev wo Burusiya yarafite cyo bita leta zuzumwe za Soviete ISS donc zari bihugu 13 zari bihugu kimwe bikagira n'ibindi bishigikiye kaza Romania kaza Bulgaria kaza utugo twinshi twari tubishimikiyeho en fait icyo gihe bravo gati sasa cyagiye twavuze ko isi tugomba kwireka ikajya muri demokrasi intambara yacu yose y'Abanyamerika tuyihagarike yari intambara y'ubutiti barwana ari kumukunekana gusa icyo bakoze batoke nituje gukuraho ko murumva ibyo mvuga nitubikuraho ibi bintu ko dufite abantu twari twaraye amafaranga twego abanyamerika ngo badutumikire nk'abamo buto tuzabigenza gute turabarekura turamusaba akureho MP nico gihe bahamagaye Kisekedi aja i Washington kumwumvisha kwa gomba kuba premier ministre ari kwa gomba kumvira amabwiriza y'Abanyamerika Kisekedi arayanga yanze agaruka ikinsha saba mukuru wa ku premier ministre kuna abanyamerika bayimukuyeho yari yakaba ubutumwa na ambassadeur Richardson niwe waje ambassadeur Richardson aramubwira ngo wo urakora ibi n'ibi n'uzanga tuzaba premier ministre ati kuko Congo turayifite si yanyu ni yacu Kisekedi arakara cyane aravuga ngo basobara habaye ati nuko tubwiye uzafuta abaye president nshobora kubwira impamvu uyu we yabaye ariko sibyo sibyo ndiho No, tibura wa politisi. Mwe mwaje kwigisha jambo ry'Imana. Yeah, hallelujah. Hari abantu baje muri politike batazi yo iva niyo bija. Gusa ngo umuntu yahiye umutwe kwa vuba ngo BBC yavuze wa. BBC ivuga iki? Politiki ibera handi. Uyu ni umusozi w'abagirugashi. Imana yabwiye ngo bafite amaboko muzabarwanya. Naba depite. Ngiye kwiyamaza muri vote tukuvota uziki. Uziki vraiment. Kasubiye kuri yango. Nanyuma kwa kuri Gorbachev hanyuma ndagaruka idavose mu nyibutse niwe. Hanyuma baricara bavuga ngo mbere y'ikintu cya mbere tugomba gukora presi yabanje kubaho gatoya mbere yuko Bush aba perezida ku ngoma yari gane. Reagan president wa Amerika none icyo gihe abirabura b'Abanyamerika bari bakomeye cyane barimo barwana kugira ngo bafungure Mandela barwanye cyane n'icyo gihe ba Desmond Tutu bazaga bakaza muri Amerika bagakora ama fundraising za Michigan bakamanuka Atlanta hose bagenda bavuga ngo mututabare abirabura b'Abanyamerika basaze Reagan agira ikibazo tugomba kurekura Mandela kuko Mandela yaraboshwe n'abazungu muri South Africa no yaraboshwe nabo mvuze ya mahanga komeye babagira ugashe tugomba kubarwaye twahawe imbaraga ariko uburyo turwana susu gupfa kuzuba gusa ngo ko ndavuga ku maradiyo kuri adasakuza asakuza iki ingungura yuzuye ndisakuza harabakora mu ibanga kuko politike iraturengeye abayikoresha ni imbaraga z'umwijima ngo ni amahanga araguza kandi agaterekera ngo nimugerayo ntimuzakorane nabo muzabarimbure ngo kandi ntimuzakore nk'ibyabo aba bararaguza baraterekera bakorana n'imyuka mibi satani niwe ubabwira ibyo bakora iyo niyo politike yise uwo ni umwuka w'abagira ugashe bwana sifiwe bamaze kuba kigabo igitutu cyane bakora akamayiri gato cyane kugira ngo bahagarike abagabo bitwaga ba Jesse Jackson n'abirabura Revera yari umureferi ukomeye Jesse Jackson bari bafite muvema bita ngo ni Rainbow Coalition Rainbow nuvuga ngo ni umukororombya guhura k'umukororombya tugiye gukubita abirabura baha umutwe bari kumwe na ba Joe Besire wa musaza Joe Besire n'inshuti yanjye abasaza b'abanyamariteri King bakomeye cyane
rigana arabahamagara arababwira ati twumvikane bati uyu munsi muri Amerika twemeje ko tugiye kubashyiraho nta wundi muntu ku isi yewe na perezida wa Amerika ukorerwa konje Martin Luther King twishe tumuhaye konje habiye gatawi babibagiwe Mandela nuko bashyizeho agakonje ka Martin Luther kwari ukubibagiza Mandela akiri muri prison igihe rero cha bushe kigeze nibwo ndabwo muri ko politike zikorwa hari abatekereza ibihugu by'abandi imyaka ijana iri imbere mukabona ibirundi bicamo mukabona abanyabwenge ntacyo bakora ariko si bafite imbaraga mu cyongereza babita papete papete ni ibipupe kujya umwana akinisha igipupe akagira ngo twakinishaga inka kera inka z'ibiti irya ni papete abamubona bazi imbere akaba ngo ndategetse ndavuze ni papete n'inka z'ibiti uwaciye igiti cy'inka ari inyuma yacu twase gaba tuzitondesheje umurongo tukazireba turi hariya voilà nuko abamubona ngo na politisiye bakomeye ni zanka ziri ku mirongo iyo ushaka gukubita ni ahandi ariko ndi wahakubita utabarimo ndababwiza ni imbaraga tubakubitisha anyway nje ndimo nigisha ku misozi irindwi n'amahanga arindwi sindi muri politike abanyumva mwese pardon ko ndavuga gusa ni mufano tu ni mufano tu amen amen haleluya haleluya mirongo icyenigeze Gorbachev prezida wa ISS ahura na Bush prezida wa Amerika inshuti ya mabutu murabyumva yaragiye kumurekura ariko kungoma ye ntiyabitinyuka abisigira Clinton kuko mu butoni yamuhaye zahabu nyinshi na dia muzareba amafoto ye ari mu mapale mu mafirimu mu maranch amafirimu akomeye nyinga yo kwa Bush mu butoni agenda akambaye ikabutura bakagenda nawe arababwira ngo mwitonde gato manda yanjye zarangira hanyuma uzakurikiraho muzahite mudeklara militi partizim ariko bizari byarangiye muri 90 birangiye bakuraho Berile Mandela baramufunguye bamufunguye hatangira kuza ibyama byinshi muri Afrika twari tuzi ko aba MP gusa mu Burundi twari tuzi ko habiki iporona yonye mu Rwanda hari iki MLN muri Kenya hari iki KANU munabisikia nayo wabo hari ibindi byinshi ariko hano bari baremeye prezida umwe kwa agira icyama cyose kugira ngo baje bamubwira ibyo gukora ikibazo bari bafite rero bamaze gutanga multipartisme ni gute mu butu bamureka mu buryo bw'ikinyabufura bohereza ambassadeur Richardson kujya kumubwira ati noneho wewe vaho ku mahoro wabaye inshuti yacu tidushaka kugukoza isoni reka ndekeraho yakozwe niki why ntavuga byinshi njyewe ko ndigisha ijambo imisozi irindwi bwana sefiwe wa mugabo rero aji divorce aho arinjira baramubona amaze kumumenya asanga ari abagabo bakomeye batazwi ariko bafite ubutunzi bw'isi abo nibo baguriza ibihugu nibo kuguriza ibihugu ntibaza baguriza umuntu no baguriza ibihugu bakavuga ngo iki gihugu tugihe imyenda kugahayo ukayifata wanogu ya tinabonyi kinongo cha diyama nyishu ya ngoya. Imi enda wanya Afrika wafite ntiba nalio kuyishu ya liko wanze kuyishu za. Kukira nguwa wanawa abo na buzuku wabo, waza akomezi wabo wanawe.
aho warundi warundi musozi nari gutinda ariko ku musozi wa politike nuko ari ingira sanga barimo barategura nanyumva ndabivugira muri umarenga de ko de vi de chu de mi de ni de che de nda de ko de vi de chu de mi de ni de che de nda okay mwarabye bagiwe de mu de vi de che okay ibirimo bibu uyu munsi naho byarimo biteguriye kibibaho kibibaho nubwenge wiho uyu munsi kwisi yose yaba muri ibiturimo babandi ufite amatwi yumve umusozi wabagira ugashi ukeneye bande ukeneye ba Yosefu ukeneye ba Daniyeli ukeneye ba Dawudi ba Moridekayi ba Esteri murahari uzi icyo bakora baragenda bakinjira mu indani kuri ba bandi bafata amadesizio bakamenya uko bakora abo ni ba Nehemiya akaba ari bo bagaburira umwami akumva burya bakoze bo mu rugo bazi ibyo muvuga abagemurira afungura mukagira ngo ni igipfu naho ko arumva ibyo mavuze ndetse akitinza akazatora utuntu tutahari kugira ngo yumve nawe uko wikiriza yara akaba yabimenye byose akamenya ibyo mavuze niko ba Nehemiya bari bameze ni gute iwacu tuzahubaka tutaragira kuri bariya batubujije kubaka yazi nicyo cyatumye baba bajya hariya ariko kuhagera ntibagejwe n'ikindi babanje kuba baboyi n'abazamu ntabwo yaba universite ngo twize za teologi za droit ndeje baragutinya ariko ugenda uza n'igipfu cy'umugore gusa ukaza kubura gutya bakavuga igifaransa ntibazi gukizi bakavuga icyongereza bakubwira ngo s'il vous plait ugakomeza ugenda ngo utumva bavuga ngo weye de ne comprend pas français na vyo sokura byumva uko niko ba Nehemiya bari bameze bakumva imigambi bafatiye i Yerusalemu bakumva imigambi bagasoma mu bitabo babatumye ngo mujye koza mu bitabo by'ubucurabwenge mu kureho ivumbi akagenda asoma igihe bazagirira si byo Daniyeli yasomaga ngo ndimo nsoma ibitabo byari ibitabo se bye byari iby'ibwami yagendaga mu ijoro akarara asoma ibitabo ngo arebe uko iwabo bazataha ariko yageraga gute atarimo indani wuricara gusa ugatorera ukarya ikigori hano umoja ngo nzakiza kongosha wowe gute uzayikiza gute uzi uko bigenda ni bande badesida daboro kuri kongo urabaza badesida Musa yagize imyaka 40 arimo amenya ido n'ido ry'ibwami uko bakoroniza abantu uko bazabubaha bene wabo uko badateguye kubarekura byose atangira no kuza avuga ngo twice umwe niyo yari programme tuje twice umunyegiputa umwe turebe ko tuzabikiza Imana yamubwira ngo no pakesi yose uko bigenda uzapfa kare ugomba kubyutsa network ya ba Mose kubyutsa network yaba Yoshua kubyutsa ba Yosefu ni benshi bice Yosefu abandi ijana bagasiga umusozi wa politiki si umusozi wo upfa kugenda gusa n'amazuru gutya gusa baraguturitsa ntumenye igihe waturikiye kuko iriya ntebe bose barayishaka uriya mwanya barawushaka hariya ahantu bose barawushaka
sukumenya kuvugira abaturage bikugeza hariya nukumenyana nabo batumye abaturage bamera gutyo muribuka Absalom yirukana Daudi haza umugabo witwa Hushayi yababaye cyane ngo nanje ndagusanze Daudi yamubwiye iki ko winsanga uranshaka wiki genda uje kwande kwa Absalom uje mu bandwanya nawe ugende ni bantu kuntuke kabiri niwe vuba ngo Daudi we ngo cha Daudi ari kumenya ibiriyo kugira ngo urogoye imigambi ya Hitofeli sai strategies za Daudi zo kurwana ye yanze kurwana n'umuhungu ariko amurwanisha inshuti ze umugomba kubaka network y'abantu bajya mu ba decision makers abantu ba decider apani myanya kandi aba decider sabagaragara nabwiye aba bene data tujeje ubundi twakiye kuri nyayo house murayibuka iyi nzu ndende icyo gihe hano muri Kenya baguhaga visa y'amezi atatu yarangira ugasubira kuri immigration bagahuka indi amezi atatu iyo mezi atandatu yashiraga wagombaga gusohoka kujya ku mupaka ukinjira Uganda ukanarugarutse kandi bakakongera nge na faranga nari fite amezi atandatu yashize ndavuga n'umukozi w'Imana reka nje kuri nyayo house mbabwire bapfe kunyongera biki tegeko ndagenda mageze kuri gishe kuri immigration umugore arareba arambwira ngo we nguzi kuri iregare muri iki gihugu kandi cyo gihe barafungaga cyane gica muzehe moye mwemwaje mu gihe cyiza icyo gihe ndi bakinaga umudamu arangangamiye ndabaye ndafuye ngo vuba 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 va muri Kenya niko yambwiye ashaka kugusi ndamubwira basimba mbijo cyangombwa cyanjye ngende nava muri Kenya arasingi arambwira ngo vuba cyane polisi taragufata wijyane hari umugore hariya uri mukubura sohotse arango kijyana unicunge hapo inje yari makuvura ndavuga uyu ariko nkirimo ni umucunge nini ntati kamba nawe rakubura ni nkanje ntake kuko uyu muntu wa wishavuriye ngiye kuri mbona mbagazi Rwanda aramwe ngo ni nini ndavuga ko se mubwira uyu vrema yambaye kamba mbili nagatenge kwa kubura ivumi yamuzwi uyu se umwuka tufa kumubwira ndamubwiye ikibazo cyanjye miye ninatoka Kongo niko hivi na hivi arambwira ngo ke ngwica anyicaza mu kazu k'akamabisi akora ahantu akuramo agapapuro n'agakaramu yandikira umukuru wa immigration aravuga ngo mwumve abakomeye sabo mutekereza murabyumva aranditse aravuga ngo zamuka kuri etage ya 22 na ugende ukoma urabona umuryango wa 10 ukomangeho niwe mukuru wa immigration muri iki gihugu umuntu wese uza kukubaza kugufata umwerekaga kanote ariko uko naye andi mahitamo nari mfite nabwo reka mfe kukinda ariko sinari nziziye yero kandi arangije ahita asubira nsanga arimo arakomeza afagi naho type yumva amakuru aberaho yose ndazamutse nanjye muri ya santere iranguruka nyigejejeyo mbonye namba 10 ndagenda komanze haza umukobwa ari ngo we urashaka nde umwereza agapapu ngo ngo cyunga arirukanse mukanya aragarutse arankinguriye ngiye kubona biro y'umugabiraha ari kuhera kiriye umuryango we umugabo yambaye marineti arahaguruka ava ku meza ye ansanga hariya arangije mwereza agapapuro ngo keti hapa ndicaye akuyemo marineti habari yako muzuri oh pole sana oh iruhusa ni mimi tu
ni mimi tu ngo ni njewe wemerewe nyuma ya mezi atandatu kwemerera umuntu kuba hano kandi bati ni njewe na ministre wa interior town afata kasha kubitamo arambwira ngo ube muri Kenya igihe ushaka naramanutse ngeze hasi mbura wa mugore wazo kuvura ariko yari umugore kweri udashobora gutekereza abo ni bo bakomeye burya wa mugore ashobora kuba yijisha kubura ariko ari we mujyanama ari we icyo kigo cyose agifite burya mubona bagaragara ku ntebe ngo barakomeye bajya si bo rero iyo ushaka kwinjira muri politiki ubasha kuba ubiye nurunguruka umenye icumba kiba mwabo bantu iyo hamenye ubugiye kuzingura umuntu yakwibaza ngo se turahagera gute sico kibazo aho twahagera gute biroroshye cyane iyo umwizerwa kuma ukagira ishyaka ry'abantu ry'igihugu cyawe ry'ubwoko bwawe ugasenga ukabasengera imana irakuzamura nka ba Daniyeli ukagenda urogoye imigambi myinshi yakavuga bayiriho hari byinshi byinshi mwene abo bantu barogoye ariko ntibasakuza ariko ntibavuga ariko ntiba dukene abasakuza nabo barakenewe kuko baramenyekanisha ariko bigumaho ariko binjira muri ba bandi bahindura imigambi n'abandi Bwana sifiwe sana. Amen. Turasaba rero, turasabira abana bashaka kujya muri politique. Bakubita umwuka wa biyugashi, murahari. Kugira ngo Imana ibinjize hariya, ibaho umwuka wari kuri Danieli, wari kuri Yosefu. Abo ni abantu bazi kurotora inzozi. Abo ni abantu basobanura mene mene tekel ufarisi. Bwana sifiwe. Amen. Abo ni abantu bahinduka igisubizo cy'abakomeye, yarangiza akakugira umukonseyewe. Hey, hallelujah! Hallelujah! Basobanura inzozi, babura bazisemura bakabaza ngo nibande bakavuga ngo abo bazisemura baba muri prison. Ntabwo baba mu mihanda, ntabwo baba mu mapare, baba muri prison. Kuko nabo bakora ibintu muri prison bihishe. Turasabira abo bahungu n'abakobwa kugira ngo Imana ibahe umwuka wa Yosefu, muhaguruke tubasenge. Bahungu bashaka kwinjira muri politiki n'abakobwa. Hey. Kandi cyo mbasaba kimurebe gusa politike y'iwanyu Kongo urebe niyo muri Australia nuramukugiye uzaba mu député muri America uzaba mu député mu Bwongereza nawe naha muri Kenya muzakore neza uzabe chef bihera ku bu chef uzabe gouverneur kimurebe gusa iyo mwavuye murebe naho muri none se bazorobabe bamoritikai kibari wabandi Wana sifiwe. Turasaba ngo umwuka wa politiki wa manuki. Umwuka wa politiki. Ibi yaravuga ngo ni umwuka, ni umwuka w'ubutware. Mwami Yesu turasabira abana bawe. Turabasabira imbaraga zari muri Yosefu, muri Daniel, muri Dawudi, muri Esteri, muri Debora. Zibakoreshe guhindura byinshi. Turasinda umwuka wa Gilugashi mu izina rya Yesu. Kuita hasi wizina rya Yesu turasaba ibitangaza byawe amen hey nimwakire muzatuvuge mu misiri muzinjira aho tutageze bwana sifiwe imana yabwira ngo mugende mukubite abamori hasi abamori ni umwuka w'uburezi education Education uyu munsi irafuye bigisha abantu ibintu bibi cyane kirikiri umuzirimo zikorwa abana bacu bigiraho nimbi nibura muri Afrika baracyahanyinyaza gato ariko hanze ubu mu mahita amwe muri Amerika bamaze kwigisha abana ko umuntu nta gitsina agira arakiremera ni amashuri barimo baba ngo niyumva muri wowe ushatse kuba umukobwa vuba vuba baragufasha birangire donc kuko barabibigisha
usigaye ubaza abantu babwira ngo se mutinganye ni mwiza ngo nta kibazo ngo nawe ni imana yamuremye niko babigisha donc éducation yarapfuye mwari muzi ko abanyabwenge biyise ari bo bahaka n'imana abanyabwenge biyise kubera iki babigisha science ariko ntibabigishe conscience ntibabigisha umutima babigisha gusa ubumenyi kandi ubumenyi budafite umutima ni ubujiji kubera iki iyo umuntu adafite Yesu azahinduka umuntu nk'abandi nubwo yaba afite ubwenge umugabo ukomeye Jean Paul Sartre ubwo nababwiye Sorbonne yaragiye yarigisha bamuhaye kwigisha yari umufilozofe kwigisha abantu arimo abigisha kuri liberté ubwigenge libertinage bwari ubwa mbere mu Bufaransa abasore bo muri université bari ku Sorbonne arimo atanga conférence Jean Paul Sartre ababwira ko bagomba kugira umudendezo kugeza n'igihe bambara ubusa uri professeur yari umuvuga muri conférence auditoire itangiye yaje kurangiza abakobwa n'abahungu bose bambaye ubusa bazenguruka umujyi wa Paris banyina bavuze induru base bavuze induru uwo ni mubwira ninde ni umuprofeseri engra philosophe wambwira ngo uwo ngo bafite ubwenge ntabwo afite yagaburiye ubwonko ariko asonzesha umutima ubugingo burasonza turasaba ngo imana ihagurutse abarezi dukwite umwuka w'uburezi satani yamanuye yazanye ariwo mwuka wa mori twafatanya gukwita umwuka wa mori reka tuwirukane turasenya umwuka wa mori mu izina rya Yesu turazana umwuka mwiza Imana igaburukiza abarezi abahungu n'abakobwa bashobora kurera neza bakigisha abacu abana bacu neza bakamenya Imana bagatozwa inzira bakwiriye kunyuramo bazarinde basaza batarayivamo mu izina rya Yesu turasabira abo bantu n'abarimu beza mu izina rya Yesu amen ishanga bagomba gukubita hasi n'ijya abanyakanani imana yari yabahaye devoir ikomeye bwana sefiwe abanyakanani bajyanaga n'ibintu byose byitwa ubucuruzi umusozi wa ekonomi kuko nicyo bakoraga cyane ibinagiye mbabwira ni ubuzima ni culture y'amoko kwararindwi icyo yatindagaho cyane ubucuruzi bwabo rero bwabagamo za maji nyinshi uburozi bakica abana kugira ngo bagire ubutunzi bagahuguza bakiba bakagirana amashari bakicana bakamburana ibyabo kugira ngo nuko abanyakanani bari bameze niyo mpamvu kera mwumvaga abantu bavuga ngo ubutunzi ni icyaha nuko bari barakurikije principe y'abanyakanani ariko uyu munsi ubutunzi bukora mu nzu y'Imana Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Inzu Salomo yubatse yayubakishije ugereje n'amafaranga y'uyu munsi imiliyare 175 z'amadolari y'ubu. Miliyare 175 nizo zari zarubatse urusengero rwa Salomo. Sa 75 miliyare billion 175 billion. Sari imbaraga z'ifaranga. Zari imbaraga z'ubutunzi amabuye y'agaciro amahembe y'inzovu za safire za sardoise za platinum y'amabuye akomeye meza yose za berile zari ku miryango za onksi y'amabuye meza y'igiciro yari mu nzu y'Imana kuki twa mu mazu meza Imana ikaba mu nzu mbi Salomo yari yarabyumvishe ariko zari imbaraga z'ubutunzi dukeneye ubutunzi kugira ngo tubwire amasatelite amateleviziyo yacu dushire amasatelite mu kirere kugira ngo namwe mukore Facebook zanyu mukore YouTube zanyu numvuga bya bindi batavuga ntitubifunge ugira ngo nibandi bazabikora ni twebwe tugomba kugira iyo vision ubutunzi bwacu rero bwaheze mu maboko y'abapagani mwari mubize buri amafaranga abapagani bafite yari ayanyu kuko ifeza n'izahabu n'ibyande uruwande uri umwana wande iso atunze iki ifeza ni none kucyukeni nuko hari abandi bayibye ku musozi w'ubutunzi w'amafaranga hari abandi bawuryamyeho tugiye kubakubita baturudishiye byeto inyundo
Oya, Katyusha. Tubarase. Byatunezeza cyane. Nagiye muri Korea ngezeyo. Cyari giterane kinini cyane. Amo, si giterane comme tel ni nuguhura kw'abakozi b'Imana batandukanye duhura n'abacuruzi n'aba businessmen bakize mu matorero yabo. Noneho tugeze muri Korea. Nari kubona umugabo witabye Imana muri Kenya n'ifite yanjye ngo ni Kabachia. Bishop Kabachia yitabye Imana. Twari izumba twari duteganye nawe. None yumvutse mu gitondo sanga umugabo ahagaze ku cyumba ku muryango. Arambwira ngo arandamutsa cyane. Aramanuye muri asanseri atwaje ibitabo. Ndabwira no arambwira ngo mbabarira winyimisha umuntu. Kari akagaboka kagakora akarisha gutya. Ndagiye ngezayo. Kabachia mbona nawe undaramuze. Noneho suye muri chambre sanga inkweto zanjye zose ziteye isirage imyambaro nambaye ejo sanga yayimeshe noneho umunsi wo gutaha nshakisha akadorari nari mfite ijana ndavuga ibyo byose yambere y'umwana mwiza ndajya kukamuha kameme duturangizanyije nawe ndakabika kasoda noneho haraba pasteri b'amatorane akomeye itorero ryo kwa Yongico ijye ba presbiterie ijye ba patiste n'itorero ryo ba methodiste na amatorero akomeye cyane muri Korea nuko baraje bazanye ekipe twese twari ba pasteri bavuye mu bihugu ijana iyo ni niwe tiwake ibamo ba pasteri bafite abakristo barenze ibihumbi icumi hejuru utabafite ntuza muri iyo network nibyo oya nibyo uko niko kuri kuko si giterane tuzatujya kugira ni giterane na madame arabizi tukijamo kugira ngo tuganire experience waba ufite n'ikibazo ukabona uko waturira undi mugenzi wawe donc mwese muba mufite amatorero akomeye tushobora gufata umwe gusa wishakiye ukamushyira iruhande ukamubwira ibibazo byawe akagufasha nawe akakubwira ibindi ariko none tukagira igihe twicara buri muntu akavuga ibyo yagezeho ni imbogamizi yagize none abandi bakabazanya gutyo bari abapasiteri bakomeye ku isi ariko bazanye n'abacuruzi babo bakomeye ba miliyoneri urumva nyine twe muri Afrika twari twaraga twenyine abandi bazaga bafite ababo bakomeye twe natwe bazaza murahari uyu musozi tugomba kubazanya musozi w'abanyakanani tugomba kwambura abanyakanani ubutunzi mukabugira habwo ubutunzi mu izina rya Yesu none uwo munsi niteguye ko tujya kugenda nkamupfunda agasandolaje baratubwiye ngo ndagira ngo tuba presente ababa protokoye iki cyumweru cyose uwanjye niwe watangiye baravuga ngo witurangira ngo tubamenyeshe ko ari we Directeur national et Wikigo cha télécommunication c'est au Corée. Corée télécommunication. Téléphone yaha ikomeni. Safaricom eh? Président wa Safaricom mugihugu. Noneho ngira ngo sinumvishe. Ariko n'icyongereza cyabo mbaza Kabachia. Kabachi avuze iki baticeceka. Nanjye wanjye na mumeki. Mbageze kwa Kabachia aravuga ngo ni njyewe uhagarariye amato yose yo muri Pacifique yo mu gihugu cya Korea. Turarebanye na Kabachia nibuka ka gasandolari kanje. Reka mbabwire byatumye nshakisha kumenya amafaranga ahembwa nasanze ahembwa amafaranga gusa asanzwe hatarimo amabonisi n'ibindi byose yahembwaga ku kwezi ibihumbi 35 by'amadolari n'ifite agasandolari ariko nanje niko nari mfite none ngiye ikibazo nkamuhe sinkamuhe Histoire ndira rangira. Bwana sifiwe.
Bwana sifiwe. Amen. Bavandimwe hari abandi uyu musozi w'ubucuruzi bawufashe. Niyo mpamvu mubona abakoreye abagira amatorero hose. Ntabwo ari leta izibaha na abakristo babo ba millionaire. Umwe gusa azaguruka ngo ndasponsoriza amatorero igihumbi. Bamaze kumenya ko ubutunzi ari ubwacu atari ubwo abanyakanani. Amen. Ambo niba nakamwenda nakabaye simbabwira ibyo ni byanjye ibyo ni mbabwire mbireke mbivuge. Okay, noneho nagomba kujya gufata ibikapu. Ngiye mbona araje yiruka afunguye deja nari namumenye ndavuga yakwisubiyeyo vraiment. Arankinguriye yategereze ko kwasanseriza ukinjira yarangiza akagukandira ukazamuka wagafata iyindi hari izindi barufite zihuta ugasanga yageze ku muryango wawe. None usanga araha araseka ni wa wundi murasanu. Ariko ndebye hari ukuntu yarafite agakova ahantu mbona ariwe aba arankingura umuryango afashe ibikapu byanjye abifashe ndamubwira tumva rero ndashaka kuguha umugisha ndashaka ko hari akantu kanjye ku mutima. Ariko bwo icyo gihe ndavuga reka nongereho yandi kuko narebye umuntu ngiye guha ndavuga reka nongereho yandi abe nka senksa. None ndamubwiye mu by'ukuri aka ni agaturo ko gushima arambwira ngo ngo mpembwe 35,000 ku kwezi. Ibyo nkubwiye ubikube kabiri amafaranga ngira y'inzu uko mbayeho ibindi byose batino batahubwo ninjye ugomba kuguha simbabwira ko yaha aho naho simvuga umva nanjye bakuze byose ibyo simvuga aho simvuga mwabimenye saba muri abana beza muze kumenya ibintu kare mugira umwuka wo guhishurirwa kandi ibyo wamenye nyine nibyo. Icyo si ikibazo rero indege yanjye njyewe abandi bagomba kugenda uwo mugoroba ariko indege yanjye yari ejo baramfata n'imodoka banjyana muri hoteli mu mujyi bwari ubwa mbere mu buzima bwanjye mbonye hoteli. Nagenze mu mahoteli menshi kandi mwabwira ngo amahoteli koko nayagenzemo nayarayemo amabi ndaramumeza mwayisumbuye nayisumbukuruje ayo nayarayemo zinyenyeri zirindwi zitanu zitatu imwe na koroboti roje ya hano koroboti roje ya hariya Parkland aho banyibiye dok aho se ndahazi zino kurara munsi y'igiti bengami sansenga mu mubu ngezemo naho iyo hoteli ni y'abakristo yitorero rya metodiste ariko y'abakristo bambaye agakarite k'icumba ngeze mu cumba muraho bakize umuriro kandi mu bagabo naragenze ndazengurutse binaniye nkoresha agatoroshi ka telefone none cyane yibonye mukiza sanga icumba nta gitanda nta kabati ndavuga ko abantu frema nta muriro nta ndavuga buriya nuko abandi batashye ariko se nta nagakeka basi umuntu ndabitekereza ubwo ni umwijima mwinshi ndatangiye ndasenga ndavuga niko injiri ni vieno tugomba kwemera ibyiza n'ibibi tubapokeye kwa mukono wake mateso na nuko ariko ndavuga kamemere kambaze singa se n'umuswa mbaze basibanyiri kamatari nubwo narara ku aha ndabantu se ndababwira ariko nta matara nabonye ati no atoke umusore aje turajyana nawe wari wamaye akantu kakarite karimo utundu twinshi
agize gutya akoze kurika mu matarango wa agiza kandi igitanda kiva iriya kiraza gishashe akoze kuri telecommande akabati karahagaza niko nari mfite ko none nambu ya Saulo akoze aragenda nadusha arayizana ariko none igihe cyo koga niyo kumubwira uko amazi ndavuga ati bebe sinabimenye naka nanjye nda nide buriye kandi nibinanira narara ntuze singiye kwirwa ngorana shaka dushe mu abantu ariko ngamenya nkabonye ko ari icyuma cya dushe ariko se nkareba hari umwenge n'iki nda nta mwenge ntaki ntayamaze amanukana ndasenga ndavuga ahangaha nkeneye umwuka w'amasengesho uyu mwana mbishuje ndasenga ariko imana muyitinye sinzi uko nagize ibyo ku gitanda cyanjye mbona naho hari iyindi handitseho akantu dusha amazi amanuka hari yagira gutye fyonzeho ngozeho nuvire ngo cicicici nirukaje kurenga naho dushu ikorera mu gitanda urya iyo ni hoteli y'abakristo si y'abapagani kuko bamenye ko imana ariyo nyirifeza n'izahabu ariko iyo hoteli ntizamvamo nahandi za ngenda hose zashakisha sindayibona ibintu byose girini bisa neza cyane ikintu cyose ukeneye nakoze ahantu mbona televiziyo yajya hariya mu gisika ntangira gukorakoraho za emisiyo ziraza ndavuga ariko abakoreye abageze kure ariko nta kindi cyabageje kure ni ifaranga imana ibahe ifaranga iyo gusa abakobwa n'abahungu b'abacuruzi abagabo n'abagore b'abacuruzi ariko ntuzihererane ayo mafaranga uzayazane mu nzu y'imana twubakire imana izo amen turakwita umwuka w'abanyakanani hasi mu izina rya Yesu umwuka w'ubukene umwuka utuma amafaranga ajya gusa mutarakebwe mu bafilisitiya ayo mafaranga nagaruke mu nzu y'imana naze mu bana b'imana akira mu izina gira guca amaboko yawe mana icyo azakoraho cyose ugihumanure kizahabwa umugisha tura mu biganza bye umwe umugisha w'amafaranga mu izina rya Yesu urufaranga azakoraho ruzatubuke mukuremo imivumo y'iwabo inyatsizi iwabo ubukene bw'iwabo umwuka w'abanyakanani turamuhanurira gukira mu izina rya Yesu haruya kwirukana abanyakanani ibyo ari byoroshye kugira ngo umuntu yirukane ubukene bw'iwabo bisaba kurwana ariko wizere ko imana yagukubise hasi iyo mizi yabo ya karani yashigutse yavuyeho bwana sifiwe Yesu ashimwe cyane utangire kwihanurira kuri umukire vuga ngo ndi umukire sinzakena nzakira nzatungisha benshi nzabisokoye umugisha amen umuntu wa mbere imana yahamagaye wa mbere ikamukura uri wa karidayo yitwaga nde yari pasiteri yari iki yari umucuruzi uyu tuza twigana kwizera ko imana ya Aburahamu aburama yari umucuruzi ntabwo yari pasiteri ntiyari apotre yaracuruzaga umwana we nawe amwigisha gucuruza
Isake nawe umukire. Isake ni yari umukristo umukire. Iyo tuvuga imana ya Isaka ni imana y'abacuruzi, imana ya Abraham ni imana y'ifaranga. Tuvuga ngo imana yabo ni iyo kwizera n'ibibiliya biza nyuma, dabo yari komeresa, imana y'abakomeresa, imana y'abacuruzi. Niba utarabashe gucuruza, umwana wawe azacuruza, umuzukuru wawe azawumuherwe. Amari iwanyu ubukene abumare n'abavuaze, abumare n'abandi, yubaka iwanyu. Mwabagabo mubukene ntimwabuhararuka. Mubageze aha, ubukene butugeze aha. Gwegeza nibyo ubukene n'umwuka w'Abanyakanani Abisirayeli barabirukanye. Natwe dushobora kwirukana umwuka mu izina rya Yesu. Wirukana umwuka w'ubukene, twasenye Abanyakanani mu izina rya Yesu. Haleluya, inyasi zikuveho. Yarabwiye ngo muzirukana abaferezi. Uyu ni umwuka w'idini, vuga ngo idini. Abantu bagakizwa ntibakizwe neza, bakavanga iby'Imana n'imico yabo, bagakorera Imana ariko bakorera kamere zabo. Uyu ni umwuka w'idini, uwo ni umwuka w'abaferezi. Nuzajya kurwanya uyu mwuka, jya ukora ku baferezi, witegure kwirukana. Reka dusenye umwuka w'idini mu izina rya Yesu. Dusenye umwuka w'idini mu bana bacu, mu bagore bacu, mu bagabo bacu, mu bene bacu, mu bwoko bacu, mu gihugu mu isi yacu, muri Afurika yacu, muri Kenya. Izina abishe Yesu s'abapagani n'abanyedini, kandi bari bazi ibyanditswe. Uzatinya intambara y'idini. Nurwana n'umupagani uzamenye ko nta kibazo ufite, ariko nurwana n'umunyedini uzahunge. Abanyedini ni babi, umunyedini ni mubi. Ariko uzi umuntu usenga ariko akagira ishyari, umuntu agasenga nyamara akavuga nabi, kandi akuzuzwa yarangiza ngo agapfa, ibyo bintu ntibihuye. Uwo ni umwuka w'iki? W'idini. Ni umwuka w'abandi w'abaferezi. Bwana asifiwe. Kandi umwuka w'idini ntutinya kumwigabura ryera. Uwari gotomera ukagira ngo afite icyokere. Murabyumva? Umwuka w'idini, impamvu, reka mbabwire. Iyo turi muri deliverance twirukana abadayimoni, hari abadayimoni batagenda n'abandi bagenda. Ndakubwira itandukaniro ryabo. Abadayimoni musengera bakagenda ni imyuka mibi. Iyo muvuze izina rya Yesu irahunga. Ariko dayimoni utazugenda ni umwuka w'umuntu. Umwuka w'umuntu ni mubi cyane, kuko nawe uzwa nka dayimoni. Urya ntutinya, kuko uri munsi y'amasezerano, uri munsi y'amaraso ya Yesu. Iyo uvuze ngo mu izina rya Yesu, n'abakobwa ngo mu izina rya Yesu, uwo ni umwuka w'umuntu. Umwuka w'abantu uzanwa n'abandi, uwo ni umwuka w'abarozi. Umwuka w'abanyeshyari. Burya umunyeshyari n'umurozi ni amahasha. Oya, nibyo. Icyaha cya mbere cyatangiye si icy'uburozi, ni icy'ishyari. Kayini yica ryari ishyari. Uburozi bwaje bukurikira, ni burakurikira. Donc umuntu n'umuntu ugira ishyari aba ari umurozi. Ikindi gikomeye, ishyari ntiriza ryungwa. Kandi iyo umuntu agufitiye ishyari, abandi ntibabimenya, ariko wowe muramenyana. Nicyo kibi cyaryo. None warangiza wabwira abantu ngo yaranyanga, ukabura ibifatika. Mubana kama ngo ariko ni igitangaza ngo uyu muntu aza mbohotere, ariko muraziranye, agukorera utuntu tw'iruhande, wabwira abantu ntibabibone, ariko mwembi muraziranye. Kandi
abantu bakaza kubunga tawuza wungu umwuka w'ishyari uwo wari umwuka wari hagati ya Sauli na Dawudi nimo gutungwa na gato umwuka w'ishyari rero niwo ni ugira imbaraga zawo ukurura umwuka w'uburozi umwuka w'uburozi ni iki ni esprit ime ni umwuka w'umuntu donc doruko abantu bateye mu buryo muri ranke zisimuka hari satani luciferi satani luciferi agira ibice bibiri hari batayo yavanye mu ijuru Iyingi nibo baba malaika baguye bose bagira amakategori yayo hari abategeka ibihugu abategeka imiryango ababoha abantu giti cyabo iyo umuntu apfuye hari umudayimoni uzumugendaho iyo akijijwe uwo mudayimoni agenda kure malaika akamuba hafi yakurizaha umudayimoni akamwegera malaika akigirayo iyo umuntu yari apfuye ari umunyabyaha iyo apfuye umuzimu uragaruka icyo mwita umuzimu ni iki ni wa mudayimoni wabanaga nawe aza mwiyitirira ni umuzimu turabyumvikanye ni wa muzimu ariko uwo muzimu si wa wundi bimwe bakora ngo turatekere imizimu ya basogokuruza no ntibagi basogokuruza ni umudayimoni bakoranaga nawe amaze gupfa none uramwiyitirira ya kuko yabanye na famiye yose azo muryango wanyu azukwisekuruza bibana uwo ni umuzimu wala iyo ni batayo ya mbere ya satani batayo ya kabiri ya satani ni abantu bamwihaye abantu bamwihaye bakamuha umutima abo nibo aba mbere n'abanyeshari hagakurikiza abarozi murabyumva neza kuko abarozi n'abanyeshari muri ranke mu bipimo byo hejuru abanyeshari basuma abarozi Buje baruzi ni batoya kubanyesha. Aho ni mu buryo bw'umwuka n'inzego z'umwuka. Hanyuma rero hakaza abandi bagiye muri za majini ibindi abamizise batanze imitima yabo, batanze abana babo ibyo byose ariko iyo ni kategori y'abantu. Kurwana rero ni imyuka. Nigora kwirukana. Kubera iki baracyari munsi y'ubuntu amaraso yose yabaviri baracyatuka imana ikabareka kuko cyihanganye izi ko bashobora gukizwa iyo mwirukanye rero umuzimu cyangwa se umwuka w'umurozi w'umuntu uyu arabagora muvuga ngo mu izina rya Yesu nawe akavuga mu izina rya Yesu ni gute umuntu rero yirukanye umwuka nzababwira ngarutse Nabire Naho Dore ikintu uzakora mbere na mbere igihesha umurozi imbaraga ni umwuka w'ishyari icyo uzabanza kwirukana mbere y'uko wirukana ngo nirukanye umurozi ubanza wirukana ishyari kuko iyo ukubise ishyari uba umukubise icyo muzakizirikane nujya gusenya umurozi cyangwa ziki ubanza ku ishyari ukubita umwuka w'ishyari mu izina rya Yesu wirukana nurangiza kwirukana mbabwira icya kabiri muzakora rero Doruko bigenda mu isi y'umwuka. Nta murozi n'umwe ku kivutoki. Wakuroga mudafite icyo mupfana. Kuko ntagira ubwo burenganzira. Doruko bigenda mu nyumve. Gucungura muri Bibiliya bisaba mwene wabo wa bugufi. No kwica bisaba mwene wabo wa bugufi. Nicyo cyatumye Yesu yicwa na Yuda. Ntiyari mwene wabo wa bugufi.
Donc iyo hari abarozi b'ubwoko butatu aho sawa reka ndababwira mwihangane hari abarozi b'ubwoko butatu abarozi ba mbere n'ababizi neza ko baroga abo si benshi ariko batesa abantu abarozi babizi neza ko baroga ntabwo ari benshi muri nta famiye itamugira munyumvereza iyo utamufite iwanyu muri famiye umubwira kwa baso wanyu mukamubwira kwa basokuruza wanyu donke muri famiye yo hafi uwo umwe uwo gabizi abarimo munyumvere uko tuzabitsinda uwo murozi rero ubizi uwo ubundi ntaroga no ni ibikomangoma arakoresha ibi nimuvuga abarozi baraha barabizi oya nibyo nuko gusa batavuga ngo ni ukuri ariko barabizi amen kuko imana yamishuriye isi yabo ko ikora njye naganiriye n'uwo banyoherejeho kunyica yitwa kasongo yari umusore ikisangane abarozi bose bimaniye imana kisangane bari bamutumye ngo anyice ndimo ndirimba imbere inkota iva mu kanwa yimwishe agenda ahirima mu ntebe ndamuzana yari afite ikintu cy'umubumbe aravuga ngo nugifata urapfa ngifashe ukuboko kurabyimba ariko sinapfa kugira ngo twitwike twagitwikishe esanse byamfashe amezi atatu kasongo kumukuramo imyuka yose rero ibyo mbabwira ndabizi ubwoko bwa kabiri bw'abarozi ni abantu baroga ariko bakaroga batabizi inconscience mu rujijo igihe cyose musenga nibo mubona kandi mu by'ukuri si bo baroga abo nibo benshi bise ngo ni abarozi barya nibo wapfa guhumiriza ukamubona urya siwe n'uri inyuma ye abantu benshi kandi abo barabibona ko bajyanwa ahantu bakora ibintu none kuko bari muri sibi konsiyanse bari hagati yo kubimenya no kutabimenya abo bari mu rujijo ukuntu akabona arimo arakoreshwa ibintu asinziriye cyangwa ararya cyangwa arajya ahantu agakanguka ananiwe ariko ntamenye ibyo ari byo abo benshi nibo abasenga babona abo benshi nibo abantu bakekera nibo bitababaza kandi bikabababaza kuko ntibabizi ko babikora ndaza kuvuga ibyabo mukomeze mu rupfu gusa abo ngabo iyo babonye umuntu muzima umwegera akubwira ibyo abona nawe ukumva ariko ati ari igihe mbona ndimo nkora ibi ashobora kubikwemera ariko byinshi biramwibagira kuko asa n'urota kandi n'utarota abo ni muri sibi konsiyanse bari mu kutamenya no kumenya gatoya ariko abo ni iyo bakomeje gutozwa kuko bajya barabatoza bazagera mu kigero rero nabo babimenya bwana sefirisa abagatatu bo bararenganye cyane kuko ni imibiri yabo abandi bitiza bakitiza isura zabo imibiri yabo mu nzozi ukamubona ukaba ahantu hose amaze bikabababaza kuko atari abarozi ariko bitiza imibiri yabo
nigute rero bitiza imibiri yabo nigute nari bari abaroga babizi batabizi bigenda gute amen mbanze mbabwire ko abasenzi basenga hari ibirere bitatu hari ikirere cya mbere bafatire mu butumwa hakaba ikirere cya kabiri n'ikirere cya gatatu abitwa abahanuzi b'ukuri bafatira ubutumwa bwabo mu kirere cya gatatu naho benshi bafatira mu kirere cya mbere ikirere cya mbere ni iki ni ikirere kirimo ingamba n'imigambi ya satani niho headquarter ya satani iba rero bafata berekwa imigambi ya satani bakayibwira abantu ngo ni imana yavuze abo nibo bahanura ngo intambara irabaye ibintu byacitse ku imigambi satani aba arimo ategura none niyo berekwa abo impamvu bagarukira muri icyo kirere ubusabane bwabo na Yesu ni bugufi ni butoya bagira impano ariko ntibimbye imizi yabo ngo bayishire muri Yesu cyane rero batangira gusenga umwuka ubazamuruka bajyana ariko imizi yabo ikaba migufi bakagarukira mu kirere cya mbere kandi aho niba abahanuzi benshi bahekera ikirere cya kabiri Bwana sifiwe sana ikirere cya kabiri ni ikirere cy'abera nk'aba ba mama n'abandi bapfuye bariya ni bazima bararirimba bafite ihumure bafite iki hari abandi bazamuka gato bakagarukira hariya bakagarukana umunezero bakavuga ngo bavuye mu iyerekwa mwabasaba message bakayibura bo binezerewe gusa icyo ni ikirere cya kabiri bagarukira muri paradizo bakumva indirimbo ziriho atmosphere n'ubwiza buriho bakagaruka ku isi bavuga ngo beretswe mwabonye iyi message ntayo n'ukuramya imana gusa hakaba ikirere cya gatatu ikirere cya gatatu nibo biyivuga ngo ni ibikoresho by'isuku byiza ha ngo biyesheje ngo imana ikoreshe imirimo y'agaciro mu gitabo cya Timoteo ngo mu nzu y'inyumba habamo ibikoresho yego harimo iby'umumaro muke n'ibikoresho by'agaciro abo ni babandi imana itazikora ibintu itababwiye buri gitondo umukristo umukozi w'imana buri gitondo imana ijyana roho ye ku ntebe yayo iyo ageze ku ntebe yayo aho nahera hahera ahavana igitekerezo cy'umunsi nibyo Paul yavuga ngo tugira gutekereza kwa kirisito buri munsi agira igitekerezo cya kirisito uyu rero niwe uzumenya umugambi uri mu mutima w'imana aragenda agasobanukirwa gahunda imana ifitiye igihugu abo si benshi abo ngabo barahambaye ntibapfa kuvuga ngo imana yambwiye imana yambwiye imana uzi uko ivuga imana yaravuze isi irarema imana iravuga umucyo uraza imana iravuga inzira ziracika inyagikika mu kabiri urakikunguta ngo imana iravuze habaye iki ikitwereka ko imana yavuze hari ikintu kiba hari abenshi bafatira message mu kirere aba rero mu kirere cya mbere nibo berekwa abarozi bo muri kategori ya gatatu nabwiye bajya batizwa imibiri bababona vuba cyane ugasanga umuhana wose wahindutse abarozi shoboka imana dukorera tibishoboka ko abantu bose baba baruzi no niba abandi dore uko babaruzi bakomeye bagira bakoresha abantu babiri iyo bashaka kujya muri ya kategori ya kabiri y'ababimenya batabimenya baragenda bakareba muri famiye yanyu umurozi urimo barangiza bakamubwira ngo turashaka kudutegurira abo uzasiga umaze gupfa murazo mvaneza noneho muri barya bazasiga bagatoranyamo abantu nk'icumi n'abangahe kuko siko bose baza bashobora amashuri
barya noneho kubera autorisation mu nyumvereza mode passe y'uyu muntu bafitanye amaraso n'isano basanga rumuza ifata za senga igicaniro cye cyarakamye bakamuhamagara bakamushika bamushika kitaba yitaba none akaza mu nzozi ariko si inzozi aba bahagaze imbere ariko kuko akingijwe n'agacu gato k'Imana ku buntu bwayo ntibapfa kumukoresha ibintu byose ngo abyemere bimwara byanga ibindi akabyemera abandi bakemera gutyo biterwa n'intege nke zabo cyangwa se no gukomera kwabo ariko abo ngabo bari hagati n'abarimo bategurwa kuzaba abarozi naho kategori ya gatatu n'abanyantege nke bakoresha imirimo yose y'umwanda kandi nibo bagaragara nibo bitwa abarozi iyo rero ugiye gukubita umuntu mu gitondo ngo arayundoga ukubita umuntu utabizi wangaza umuntu utabizi utuka umuntu utabizi naho nyiri kuyamenya arimo araseka hari agaramye aba babiri bombi rero mbabwira iyo babonye abantu babigisha bakabasengera bakazana ubyutse muri bo ikintu cya mbere bakora mu basengera mu batandukanya n'umuntu wese iyo ushaka kwirukana abarozi mu nzi wanyu cyangwa mu bana bawe ndiye akazaba umurozi muri familia yawe urufata amavuta ya Elayo acanwa amavuta ariyo yose y'ubuto ukayamusiga ku mukondo we ukamusharira umukumbwe we ukamutema umunyonyo w'umwuka ukavuga ngukuye kuri nyogokuru ngukuye kuri nyoko ngukuye kuri so ngukuye ku bandi bose ibikoze muranyumva ibikoze iyo bagarutse mu ijoro kumuhamagara babura adresse kuko wa munyonyo wa mukondo niyo yari adresse iba yavuye wa mudamu wakoraga cyangwa wa mugabo bakoreshwa gatabizi cyangwa wari igikoresho gusa baramubura nawe ubwawe wabyikorera niba uzi urota ibyo bintu nutaha mu ijoro byikorere urareba ejo ntibazagaruka kabiri Amen Bwana sifiwe Amen Bwana sifiwe Amen Bwana sifiwe Amen Hallelujah Amen Icyakabiri kugira ngo umuroza bashe kuguhamagara agukoreshe mu ijoro hari ikintu bita ngo ni point de contact hari ikintu muhuriyeho swate yibye umwenda wawe cyangwa umusatsi wawe cyangwa inzara zawe cyangwa amaraso yawe mu gihe cy'umuhango cyangwa akantu kawe n'amacandwe yawe n'umusatsi niyo mpamvu iyo ugiye muri salon de coiffure kwiyogoshesha cyangwa waba defilize iyo urangije wihakana wa musatsi wose urava ngo uyu musatsi umvuyeho mu izina rya Yesu wanjye kuko upfa kuva hava bakawutora uwo musatsi yari yo bawukozeho mu ijoro barari iwawe nta myenda mwari mwabura ugiye se ngo bayijyana ari uko ari abakene no bayijyana kugira ngo izababere telefone rezo niba gutelefona kuko ari umwambaro wakubwiye ku mubiri uritaba dore uko bigenda rero buri cyumweru cyose jya ureba ibintu byawe byagiye cyangwa n'ibitagiye uvuge ngo umusatsi wanjye ndawihakanye inzara zanjye ndazihakanye amacandwe ndayihakanye imyenda yanjye yatakaye ntazi ndayihakanye mu izina rya Yesu iyo byihakanye baraguhamagara bakakubura uko niko kubadesha ibi mvuga barabizi Amen. Rero iyo umuntu w'umunyamahanga acase kuza kukuroga wewe ntashobora kukugeraho mu ijoro baraguha barakuzuminga barangiza ipicha yawe bakayohereza mu isi y'abarozi uwo muvukana agahitahura nayo ikidomekana noneho wa mundi w'umunyamahanga akabwira mwene wanyu ngo ntiza mode passe nijire kuri uyu muntu
uko niko umurozi wa handa ashobora kukuroga nti yakuroga ngo gushobore adaciye muri mwene wanyu niyo mpamvu gucungura byakorwaga na mwene wanyu wa bugufi ayo na realite y'umuka nibute rero wagira ngo umurozi w'iwanyu atazagutanga Aho umva mbabwire rero birashoboka ko nta murozi n'umwe we uzi biwanyu ariko dore kubigenza uzafata amazina y'abantu biwanyu bose muri famiye bashiki bawe bakuru bawe barumuna bawe mama wawe papa wawe tuzizere numwe tubanze twumvikana tuzizere numwe uranyumva neza papa wawe mama wawe bashiki bawe banyogosenge baramu bawe ya familia yanyu bo mwasogokuru cyangwa kwa papa wawe ubashake wandika amazina yawe nurangiza burumwe wese were kuri nyoko naso umwihakane umubwiye ngo njewe ndi wa Kristo umukungo wanje ufatanye na Yesu murumva bibiliya iravuga mu gitabo cy'abaheburayo ngo Yesu ntagira isoni zo kutwita bene se icyo gihe bavukanye na Yesu umukungo wawe nuko akajabika ubusharire data akajabika waramzaye ariko kubw'amagara yanjye no gukunda imana ndakwihakanye ukate nka kwa kundi bakata uje kuri nyoko gutyo uje kuri bakuru bawe barumuna bawe baramu bawe abantu bose nurangiza kubikora usiga amavuta icyakabiri usiga amavuta ku ruhanga kuko niho hari isura yanyu wisige ku ruhanga uvuge ngo uru ruhanga surwi wacu nurwa Yesu nurangiza turumvikanye mubyandike nurangiza usige amavuta kuri urutoki rw'indowa urudushyiraho alliance aho wakoye aho naho bose ubihakane urunguru nirwo rukuraho abo kwa basobuko n'abanyoko buko On a pratiqué la délivrance. Amen. Amen. Usiga hangatwa dushira impeta uwazengurutse. Nurangiza uhere ku mugore wawe ku mugabo wawe nabi wabo bose. Nje ndo wa Yesu. Nurangiza. Nurangiza byose kubikora. Kubikuraho, kubikokoraho. Wiyaturireho. Ndunga na wima. Narabohotse. Ndakurahi. Umurozi nagaruka. Uzambaze. Mu gitabo cya Bibiliya iravuga ngo ntuzizere n'umugore mu gitabo cya Mika ngo n'umugore mufumbatana ntuza n'ukuvuga iki ni karandeze imivumo y'iwabo kuko umurozi ntibuba ku maso buba imbere rero ntiwabumenya niyo mpamvu bose ugomba kubashyira mu gatebo kamwe wowe ugasigara uri uw'Imana ariko ntibi kubuze gukunda famiye ntibi kubuze kuyikunda ni iyawe ariko deje wamaze kwitandukanya nabo ibi wabishora ukaza ubigira rimwe mu gihembwe nyuma y'amezi atatu ukabisubira
kugira ngo akandi gatashe kaze akandi kavutse kagende kuko duhora turongora no gushingiza no kugira gute eh Bwana sifiwe amen Bwana sifiwe amen amen nawe ibintu byinshi by'amarozi abantu bitanya amarozi benshi barabeshirwa benshi bararengana kandi bafite ibikomere bitazakira kuko baratutswe nawe abarozi bavure barahari baraceketse bakata nyama Amen. Nababwira umwuka w'idini. Umwuka w'idini abarozi barawukoresha abacyabaguzi ariko ikintu gikomeye cyambere utari ukana abarozi ishari. Mwaryumvishe? Ishari. Niwo muzi. Wibibi byose. Bwana sifiwe. Amen. Undi mwuka n'abahivi. Uyu ni umwuka wibirori akarasisi za muzike biri byose murabona ko muzike yatwawe n'isi abana batamba ibintu batazi amafilime mabi barasana bicana baheheta bakora ibiteye isoni ibi nibyo ni umusozi wa satani dukeneye abahungu bazakubita abahivi bakadushiraho ama studio meza akora amafilime meza akora ibintu byiza bitunezeza haleluya muriteguye mu abahungu n'abakobwa mwe gukora ama studio meza adukora amafilime meza yubaka azamura reka dusenye umwuka w'idini w'abaferezi n'abahivi mu izina rya Yesu dusenye umwuka w'abaferezi mu izina rya Yesu dusenye umwuka w'abahivi mu izina rya Yesu uyu mwuka ugende turongera kwa mu izina rya Yesu twese bitanga dada wa Yesu kugaragara haleluya amen ubwoko bwa nyuma n'ubwo abayebusi ni umuryango famiye bagiraga amakimbirane menshi mu mafamiye abayebusi ntibumvikanaga imiryango itumvikana yacitsemo iyi navugaga y'abatinganyi ubu mu Misiri imbere sinzi uko tuzongera gushingira abana abakobwa n'abakobwa sigaye barongorwa barongorana n'abahungu n'abahungu kugira ngo bace umuryango burundu uyu ni umwuka uteye ubwoba dukeneye abantu bongera kubaka imiryango umuryango ukabamo umupapa nk'umumama ukabamo n'abana aya ni y'amoko arindwi yari akomeye Bwana sifiwe ariko twahamagariwe kuyatsinda reka tugarure ubwiza bw'imana mu miryango tugarure amahoro mu muryango ubwumvikane mu muryango urukundo mu muryango ubwiza mu muryango umunezero mu muryango nibigaruke mu izina rya Yesu nibigaruke mu izina rya Yesu hagati y'abagore n'abagabo harakumvikana mu izina rya Yesu hagati y'abana n'ababyeyi harakumvikana mu izina rya Yesu haleluya ngiyi misiyo Imana yahaye Musa iyi niyo misiyo Yesu yaduhaye natwe aravuga ngo ngiyi ibimenyetso bizagumana n'abizera muzirukana abadayimoni mu izina ryanjye muzavuga mu ndimi nshya muzafata inzoka nimunywe ikintu cyica ntacyo kizabatwara na hato muzarambika ibiganza kubarwaye mukire izirizo mbaraga twahawe kugira ngo twirukane abayebusi twirukane abaheti abagirugashi twirukane abamori twirukane abaferezi mu izina rya Yesu mwari muzi ko Bibiliya ivuga ngo Imana yahaye isi abantu murabizi ngo ijuru n'isi n'iby'Imana ngo ariko isi yayihaye none kuki mwanga isi uzi impamvu muyanga nuko iriho aba baferezi n'abayebusi n'abagirugashi mugashaka ngo muhungeye mu ijuru bateguye Imana iranga mubanze mu rwane namwe muhagire ijuru sizabajyana mu ijuru mutaranyere kuko mwakora ijuru Yesu ajya gusenga bamwe n'umusenga mu ngo data wa twese
ubwami bwawe kuko atavuze ngo bugume mu ijuru icyo ushaka mu ijuru cyo kiba kwisi en fait dore ikibazo twagize abamisiyoneri bamaze kuza muri Afrika bazanye ubutumwa bwiza ariko baduhisha ubutumwa bw'ubwami Nivuze nababwiye ejo ngo nibarira mu babwiye ko bazajya mu ijuru. Iwabo baraha developa, bahashira amabarabara, bahashira indege, bahashira byose, iwacu tuguma mu myotsi. Twarira amaso ngo yo nkumbuye isi yo nuzi urayizi bo. Ukumbuye isi yo. Inzara yagukubita ngo ayi ayiwe ayiwe mana we tuzagari iwabo. Gukubita ukibuka mu ijuru ikintu cyagukora wagira ubukene ngo ntacyo tuzaruhukira mu ijuru jamais njye ntararuhukira ha kuki nshaka kuruhukira hari isi imana yayihaye abantu imaze kwibaha bayijera nabi None Imana irasaba ngo ubwoko turimo tubyirutsa bwongere uyisane buyubake ngize abafana bake kuko murashaka kwigendera mu ijuru teoloji cyane yo kujya mu ijuru yabaye developpe n'umwongereza witwa Darby hanyuma ishigikirwa n'undi mu teoloji witwa Scofield abari bo bashiraho ibihe ibyo bita dispensation bavuga biriya bihe birindwi ariko muri deck hari bihe 14 ubu turi mu gihe cy'ubuntu dutegereje igihe cyo kubabazwa dutegereje igihe cha millennium tugategereje igihe cha Yerusalemu cha imanuka n'umugeni donc irya ni theology ya Scofield ariko yakozwe na Darby which is good ntabwo ari mbi turayakira ariko batwimye ikintu kimwe batwimye ko imana yaduhaye isi niba mbi ni responsabilité z'umuntu isi niba nziza ni responsabilité y'umuntu gukizwa ntikuzakubuza gutemura ubwatsi imbere y'inzu yawe agakiza ntikazakubuza gushyiraho umufureji w'amazi atemba Ese Yesu yabuje kuguhinga. Yabuje gutera. None kuki mumera nka Batesalonike bari abanebwe bababwira ngo mujye guhinga ngo Yesu azagaruka ejo. Bituma Paul yandika urwandiko rwa kabiri. Rwa Batesalonike. Hari ubwo ati mwabaye gute? Ninde wo mwa Batesalonike? Yabuye ngo ikizira kitaraza hera ndazaza. Mwarakibonye. Aravuga ngo utakwandakarye ngo na Yesu yarabivuze. Ngo kandi ngo mukoresha amaboko yanyu ngo nababereye urugero nakoraga ijoro nkabigishamo kugira ngo mubashe kubaho naye ibyo kuza k'umwami Yesu ngo ibimenyetso biza bigaragaza kuza kwe ntibiraza agaragaza kubibabwira simbabwira ko Yesu ataza yaza ariko hari ibimenyetso nkabingahe bitaremeza kwaza ubutumwa bw'ubwami ntiburakwira mu isi ngo nimara kukwira isi ngo imperuka izahera ko ize ariko mwe murayizana igitondo n'umugoroba Yesu ngwino Yesu muramushakira mwacuruje mukabaho neza kuko iyo mufite amafaranga ntimuvuga ngo naze iyo ufite imodoka nziza n'inzu nziza ntuvuga ngo Yesu ugaruka inzara irakurya ngo Yesu ko batinze ijame Dorice Yesu yabwiye abigishwa ngo nabonye Satani avuye mu ijuru agwa asa n'umurabyo Satani warahejuru abategetse ushizeho ya mikorere wa mugore wari icyaye hari mwagiye kuvuga ubutumwa mbona araguye aha birashoboka ko twakura Satani kuri ya misozi Bwana sifiwe
ngo dore mbahaye ubutware ngo kuja mukandagira inzoka na skorupiyo n'imbaraga z'umwanzi zose kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Iri si ijambo rya Yesu. Muzayishuwe gatanu icumi ngo ukabahindurira Imana yacu kuba abami b'iki. Rwego rwa Melikisedeki. Melikisedeki yitwaga Melek. Malek harimo Mamlak bivuga ubutwari ubwami. Naho Tsedeki, Tsedeki ni ugukiranuka. Yari umwami kandi agakiranuka. Uyu ni umutambyi kandi akaba umwami. Yari umwami w'i Salemu wa Shalom kandi akaba Tsedeki. Ni ukuvuga ngo Melikisedeki yari afite muri we kuba umwami akagira muri we kuba umutambyi. Yesu ngo aje kudupfira rero ngo aduhindurire Imana kuba iki? Abatambyi n'abami hanyuma ngo twimehe mu isi. Yesu agize imyaka 2000 yaraje yaradupfiriye kuki tutarafata isi ariko iracyafashwe n'abaferizi n'abanyakanani n'abaheti kandi yarababwiye ngo ngo muratinze aho hantu nimuhaguruke muhindure ngo dore igihugu kibashyize imbere. Iyi ni misiyo yacu guhindura sisteme y'isi tukayihindura. Nta bandi bazabikora ni twebwe. Dukeneye abana bakijijwe muri politiki, dukeneye abana bakijijwe muri business, tubakeneye muri media, dukeneye abana bakijijwe mu mafamili, tubakeneye kuba mu matorero. Donc ya misozi irindwi yose waza muri Kenya ukakirwa n'abakozi b'Imana bakora ku musozi wa politiki. Abapasiteri, abashumba nabo mu gice kimwe gusa cy'idini, ariko haba abashumba muri politiki, haba abashumba mu bucuruzi, haba abashumba mu burezi, haba abashumba hari muri Zion Temple dufite gatenga abapasiteri, twasenga abapasiteri 65, ni ukuvuga ngo n'abagore babo ubwo ni bangahe? Ijana na 30. Abo bapasiteri bose bari divize mu bice bine. Hari abapasiteri bahimbere, hakaba abapasiteri bo ku misozi yo hanze muri politiki, hakaba abapasiteri bo muri business, hakaba abapasiteri kuko ahageze hose iyo ahuye n'inkone arayibatiza atari mu rusengero. Kiwakwigisha abantu mu gipolisi ngo uzabazanye mu ikarisi babatiriza iyo, uwo ni umupasiteri aho mu gipolisi. Twe twafashe gukorera Imana ko kuba gusa pasiteri mu gace kamwe kike ku musozi umwe mu misozi irindwi. Sinabwo imisozi irindwi umusozi umwe w'idini gusa wonyine niwo twese tuzi ngo niwo bakozi b'Imana. Iyo yo 6 ni y'abakozi b'Imana. Iyo usengera umuntu ntumusengera gusa kuzaba pasiteri wahakuga tuti. Hari umuntu wambaye ngo ariko gufite abapasiteri benshi ko batazabigisha ari imbere, si wo muhamagaro wabo ari iki champari nge ngoriki? No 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 podium ni yanje nge nibyo nasigiwe. We yasigiwe kubwiriza hanze ya ni pasiteri mu bucuruzi abana kumwongera aha na hanje we agizimisa tigisha kara we arakazwa ni gende utangira ijyawe na uzigisha abana kwimuza abana n'abarongo ngo ndibagwe ngo wigishe kufite impano wakoze ibya ukigisha. No tugomba kuva mu bintu bishaje. Niba ushaka kwigisha kubita ingoma munsi y'igiti na yombi baraza na utangire wigisha abawe, ariko wimvamiye muryanje nzigisha di premier utrante as long as mfite ubutumwa mwanyumva neza. Kuko nanje iri mu bacuruzi uri mu babiriza Yesu sinza kukugoraho. Iyo nako na gatuti kawe naho kaba. Imisozi irindwi yose ifite abungeri. Aba perezida batwara neza ni abashumba. Abacuruzi bacuruza neza ni abashumba. Bwana sefiwe. Aba journaliste bavuga neza ni abashumba.
muramwumva uriya n'umushumba icyo nababwira bene data nuko ibintu byo kwirwa umuntu yanungunitse yabyinze ngo ntaza yigisha mu bivemo tukongere tukongere kunungunika genda ushinga iryawe uyigisha No. Ibintu ni claire. N'amategeko y'isi arabyerekana. Nta mfizi zibiri ziba. Mukibuga zihora zirwana. Niba waje uri agafizi gato. Kikivuga imfizi nini. Bagafizi gato ceceke. Wicare ureke nje nivuge nje nyine. Nukerera kwivuga uzushaka kawe gasozi bivugira. Ivamo tuzaba abapasiteri banungunitse kandi ntamugisha tuzahabwa tuzaba ducira abagenzi bacu imanza ariko mubwira tuva mwene da aho hantu uri hararyoshye ndahashaka shigikira nanjye ngene nshinga gahemari abantu ni benshi barakizwa kandi aba batazakirizwa iwanje bazakirizwa iwawe ukicica yandi bazakizwa haguruka ugendera tugushingira gahema ukubita ingoma nawe baze kandi nabantu wagera uzawigisha ku wa mbere ugeze ku cyumweru twumvikane Bwana sifiwe pasiteri banjye bose barabizi kandi baranyuzwe bien abapasiteri 65 n'abatanu bafite bicara imbere n'abagore babo ariko nabavuga ngo reka nigishe no bigishe yo nagiye kandi ninjye uhitamo siga ngo uzigisha nawe mugisha muri batatu abandi bose bakishima bakavuga ngo papa niwe yahisemo Bwana sifiwe. Kuko tidukeneye kugira abantu bahora babyimbye mu ntebe. Ha amena abandi bakoma amashyi we akandika mu gakarini. Kweki. Impamvu namwe muzemera nuko warazanye umupasiteri afite bene wabo icumi hariya n'utamuha baragenda bariko bagenda batangira izabo abandi icumi kuko batakora irya butore ngo nindamuha bararakara famiye yigende iyo kigende warahamagawe nawe yarahamagawe wayihirwa ukururana pasiteri niwe warahamagawe kubita ingoma njyewe nayikubisa hano iyo minda afite umuntu n'umwe ndayikubita mu mujyi hariya baraza njyewe nta muntu n'umwe iyo muza muvuga ngo umuntu yahaye undi rekomandasi ntayo nigeze mbaba njyewe muri amerika n'umugore wanjye tujya mu burayi sinahawe invitation n'umuntu n'umwe nayihawe n'umukobwa w'umusuwize twahuriye yerusalemu yaragize imyaka 13 atemera ku imana ibaho akayikunda ariko akibaza ngo ibaho atazi kwivuga duhuriye igorogota imana iramubwira iravuze induru aravuga ngo nari ndashe ngiye kuyivaho ngo none ndayumvishe kuko imana yambaye kumubwira ibiri iwabo n'ibyo imana izakora ahita ampa invitation yo kujya mu Buswisi nuko nagiye na madame 99 twari mu Buswisi tujya mu Bubiligi rero dukingura umuryango wa madame abantu baraje fata sale gusa ndabwiriza nta ngena wambaye podium n'umwe kuko abantu uzambaye invitation je ni ndo impaye
umugabo usaba invitation uzamutinya umugabo azayishaka invitation Turi Geneve. Mbire madame na mbugira numva ko tugomba kuja muri Amerika umwaka utaha mu mwaka w'ibihumbi bibiri. Nta muntu twari tuzi. Arambwira ati ariko ufite inshuti yanjye agize amezi atandatu. Urayifite? Uri siri ndi siri mumpe. Turamutelefone na wowe ndaje muri Amerika. Muri uwo kwitegura kuza muri Amerika umugabo umwe w'umunyamerika Richard Owen amenyana n'umuntu w'inshuti yanjye baduha invitation tujya muri ambasade baduha visa twese n'umugore na n'umwana twari tubyaye icyo gihe tujya muri Amerika nagiye muri Amerika ninjira mu nzu ndababwira ngewe ndashaka gukora igiterane bati nta bantu bati icyo gusa nakubwira hari umugabo w'umudivantiste ndamubwira ati arahari mumpe kuko ngewe bamwereka n'umugatolika nkajyayo umwisilamu nkajyayo kuko podium iri imanura njya kuri wa mudivantiste arambwira ngo ariko ngo urabizi ngo hari igiterane abantu bafite Ohio nabaherekezayo ndagenda njya kwicarira cyari kinini cyane batumiye abazungu bavuye mu Bwongereza hari abanyarwanda benshi n'abandi cyane batumiye abantu kugira iminsi itatu noneho nyuma y'amadiskisiyo menshi baza kumva iminiti itanu gusa ngo ndamusitorero byari byarangiye bagize amakosa cyane kumva umwanya amakosa akomeye banza kuririmba gato ya hanyuma mbabwira akajambo gato indogobe ni Yesu yarekuwe hari umugabo hari inyuma ukomeye cyane tanze yamena avuga ngo kucyo uhagaze komeza ndabungira bambaye iminsi 15 ngo ni bande aba bose ni njye bazanye avuga ubutumwa umuzungu kazi waho uvuye mu Bwongereza arahaguruka aravuga ngo ibintu uyu muntu avuze ngo nje ntabyo mfite ngo icyo akora ivyanje nari nabyanditse ku manote ndabasigira amanote ariko tureke uyu muntu iminsi itatu wigisha igiterane cyabaye cyanjye iminsi itatu sirige nsaba podium imana irayimanura nundangiza nkoze podium ngo uyivugireho nawe manuri yawe njewe ngenda nambaye imyambaro ibiri umwambaro w'ubwami n'umwambaro w'igitambyi nigeze kuva muri Kenya ngiye muri Amerika ngenda mu ndege inyuma cyane amaguru yanjye arababara ngeze mu Bwongereza ngomba gufata injyana muri Amerika mbwira Imana ndavuga atari komana ko ndi umwami ukingendera muri economy kandi ari business class aho abanyamafaranga bicara aho bicara mu ndege bo haba mu bitanda bararyama bagasinzira n'ibiringiti ndavuga hariya ndahashaka kuko ndi umwami ndagenda ngeze kuri gishe mu Bwongereza mbagombaga kumva indi boarding pass akandi gapapuro kanjyana mbwira umugore waraho ndamubwira ko mada njye ndashaka kwicara imbere ndi umukozi w'Imana arambwira ngo nibyo bati ceceka nkwereke piu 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 bati ngo bone umwanya imbere nagiye muri business ndaryama ndasinzira ndasinzira maze gusinzira bye mu ndege ndyamye numva ijwi Hamani yavugiye kuri Mordeka ngo nukubagire umuntu umwami yishimire bukeye mbwira madamu nawe ati sheri namenye imbaraga z'umutwe n'umurizo nagenderaga mu murizo w'indege birarangiye arabizibye kuva icyo gihe nshobora kugendera mu murizo nabishatse suko nkize mfite imana ikiza kubera iki narimenye menye ko ndi umwami n'umutanzi nta audience
na komanga kuberiki ndi umwanga abami bararamukanye kamu pasteri kuri Yesu komeye tareba nagiye kureba yongi cyo nufite abakristo benji ku isi miliyoni ku munsi wa anniversaire afite imyaka 69 aravuga ngo azanyakira sekretari waravuga ngo uzagira nawe minota 15 mvuye muri Afrika nagenda amasaha 48 ngo anyakire minota 15 aravuga nta kibazo n'umupasiteri nanjye ndi umutambyi ariko mumenye ko icyo gihe hari umuntu nagurije amafaranga 10,000 z'amadolari umuntu yari yansabye umushitsi ngo ninyamugurize telefona iyo famiye ati mu yamumbere barayamuha wa muntu naze ngo ndafasha arayacikana kumbe yari umujura icyo si ikibazo uwo munsi none ongeze muri Amerika wa muntu arambwira ati yari yambwiye ngo uzazane ya amafaranga nubwo nzayazana turangije ndamubwiye ngiye muri Korea ningaruka nzakuzana ya amafaranga mu kwizera ndagiye ngezeyo njya kwakirwa na yongico muramwumva David Yongicho twaricaranye nawe iminota 15 nigeze abantu aravuga ngo no nguyu nta minute turaganiriye izo abagabo tuganira izo bakozi b'Imana tuganira izo abami ndababwira ibyabaye tuganira izo batambyi turangije arambwira ati ntegereza gato yinjira muri biro imbere ndani akora muri tiroir azana 10,000 z'amadolari ngimana irambuye ngo mbigu nani nabuye wa muntu ngo ningaruka nzayaguha umve imana dukorera ndangije sote kwa yungicho nsanga yatumije ibinyamakuru byo muri Korea muri press house banja nayo usanga sariruzo y'abanyamakuru mumukoresha interview ndicara nk'umwami ndaposta bien ndambara nk'abami donc icyo gihe uba propre kuko ntibarimo badiringa na chip umuntu wo hasi donc ibinyamakuru za mbere bikomeye muri Korea nibyo zari bimo inkora interview bakavuga ngo uriya nka mu ijambo we cekeka we mbwira wowe wihanganye ntangama amajambo aho Bwana sifiwe. Amen. Izo ni podium Imana yagi imanurira. Nurangiza uzikinishe wowe. No! Siko mwenzako. Kuko nduri imenya. Sinakora n'utari imenya. Ugomba kwimenya uri umwami uri gikoma ngoma. Ugomba kwima muri isi. Turangije abanyamakuru bakakwiruka uyu bafotorera ukinjira mu modoka vuba vuba kujya abaperezida bazababyigisha basa nawe ukabavugisha ugenda ati ariko kumva agatima ngo wahagaze ukavuga neza n'umuntu ukibuka ko abandi binjira mu modoka babazaniraho ntacyo niko nabigenje fala turabami niki turabami n'abatanzi kandi tuzima muri isi n'ijuru igihe cyo kwimaho cyayo kizagera ariko tukiri kuri isi aho twakandagije ibirenge turahahawe ibyo ntibiza bivugwa ku bantu simple ni abantu bazi gufata igihugu Bwana sifiwe Bwana sifiwe nicaye i Kigali mbona telefone ngo hari delegasi ikomeye y'abantu bashaka kuza gusura Zion Temple ngo basome amakuru ku binyamakuru byo muri Korea haza abagabo n'abagore benshi buzuye batavuga n'icyongereza turi no gushakisha abasemura ngo ibintu twasomye mu binyamakuru kuri we byaradutangaje muna nisikira ibyo ugomba kwishyiramo ko uri umwami ukishyiramo ko uri umutanzi ntawe uzabigushyiramo Yesu yarabikoze kumusaba Yesu yambaye ubusa ngo wambare Yesu yicwa n'inzara ngo uhage Yesu agira imivumo ngo ubwire umugisha Yesu abona umuryango ngo ugire Yesu yambara gukiranirwa ngo ukiranuke Yesu yitwa umunyamuzango w'umukiranutse Yesu arasoza ngo uhage Yesu yishwa n'inyota ngo uyanywe uri umwami haleluya Bwana sifiwe sana sura mama ndi umwami
Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Abantu bibacu mu bijombo dore nabonye papa mezake hari. Papa. No na mezake yarahari. Murabona uriya mu papa. Uriya niwe watureze muri korali. Uriya mu papa inzu yacu ni yabo byategeranye. Muramubona? Uriya ni nka papa. Kuko nakura inzu yacu ni yabo. Niwe watureze mu gakiza. Papa Kamanzi arahari. Ngawe nguri. Uriya ni muri munawe, uriya ni mwarimu wanjye. Niwe bandeze niwe banyigishije. A B C D papa Kamanzi. Uri mwana. Amen. Bwana sifusa. Mwumve mbabwira. Aba baranzi mu bijombo. Sibyo. Uwabwira ngo gitwaza. Umusumu. Azavugana na president wa Amerika ntibamuzemeye. Bazi nambaye ikabutura fite imishori. Manege yaranyigishije ni mwarimu wanjye. Igifaransa cya mbere nize niwe. Icyo bita ngo ni phraseology, phrase, verbe. Tukayikonjiga. Il est malade. Ni manege wanyigishije. Il est propre. Ni manege wanyigishije. Niga na gicyo genda buroha. Buroha arahari. Ari. Areri inyuma. Twaricaraga ku ntebe imwe. Buroha n'uwo yacu mu bijombo. Twabana. Kandi mama wa buroha na mama. Barabacuruza baracuruzanyaga bombi. Kamanza katwigisha ama probleme. Twananirwa agatubwira ngo banyoko n'abacuruzi mugende mubabaze. Niko yatubwiraga. Mwanyumva neza. Ubuzima bw'icyo gihe. Ntawakurebaga ngo abone kuzava mu muntu. Ariko kubera ibyanditswe no kwimenya uriwe no kumenya impano y'Imana no kumenya ubwiza bw'Imana no kumenya imbaraga z'Imana. Haleluya! Haleluya! Kubw'ubuntu bw'Imana. Nta resitora ya Anderson kuriramo nzuko barya nzuko barya bakire nzuko nicara ku meza intera nyiha nzukuntu ugishiraho inkokora nzibyo wambara nzuko urya nuko wasama ibyo ndabizi abakire iyo bambonye bagira ngo nanjye navukiye New York. Mwana sifiwe. Amen. Kuko nje nasobanura kuko ndi umwami. Hoteli, resitora, abakomeye, bakomeye muri iyi si. Twahanye amaboko. Icyo gihe ntimuganira nk'umwana mu bijombo, muganira muri siferi yo hejuru. Mu rwego rw'amastrategi, mu rwego rw'ibitekerezo, mu rwego rwo kumenyana. Donc yavuga na wavuga agafata note ibyo urimuvuga. Wibuka aho wavukiye. Ecole primaire de Bijombo wigiyeho. Secondaire de Bijombo wigiyeho. Kuraganira n'umuntu wabaye Harvard. Wowe yarangirije Harvard. Ariko mwaganira kandi ibyo urimuvuga. Ibyo tibyakorwa n'ikindi ni Yesu. Bwana sifiwe. Siniwe mbabwira ibingibi ngo mbabwira uwo ariwe. Ubundi sinkunda no kwivuga ariko ndabibabwira kugira ngo mumenye ko namwe mwava muri iyi mitekerereze. Kuri uyu musozi murawutinzeho. Mutinze muri ubu buzima. Mutinze muri ubu buzima. Imana irasaba ngo muhindukire. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Uyu musozi tuwutinzeho. Amen. Amen. Icyo Yesu adushaka uniki. Ndangiza mu zahishuwe. Mwana niwe. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe.
gatano chumi na kabiri. Yesu ya dusabze gukora kumuhesha ya misozi irindwi. Vuengwa ya misozi irindwi. Awari witegeka. Gatano chumi na kabiri. Bavugishwe irenga bati. Umwana w'intama watambwe ni ukwiye guhabwa vuga ngo ubutware ubutunzi ubwenge imbaraga guhimbazwa icyubahiro nishimwe ibi ni birindwi Yesu arashaka ngo tubimusubize umusozi w'abagarugeshi ariwo wa politiki Yesu arashaka ngo tumuhe ubutware ngo ni ukwiye kwakira ubutware umusozi w'abanyakanana ariwo bucuruzi ni ubutunzi ngo akwiriye guhabwa ubutunzi tumusubize ubutunzi bwe umusozi w'abamori ni uburezi uyu ni umusozi w'ubwenge reka Yesu ahabwa ubwenge bwe umusozi w'abayebusi ni umuryango umuryango ni imbaraga reka Yesu asubizwe imbaraga umusozi w'abaferezi ni umusozi w'idini bibiliya ivuga ngo ahabwe guhimbazwa reka Yesu asubizwe guhimbazwa kwe umusozi w'abahivi ni umusozi w'ibirori reka Yesu ahabwe icyubahiro icyo ni icyubahiro umusozi w'abaheti ni umusozi w'itangazamakuru n'ishimwe reka Yesu ahabwe ishimwe n'umugisha haleluya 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 bakwiriye guhabwa ubutware ubutunzi ubwenge imbaraga guhimbazwa icyubahiro n'ishimwe ni bande bazabimuha ni twebwe tuzabimusubiza umusozi wari wicayeho wa mugore tumukureho yamoka ingwe tuyakubite hasi tubisubize Yesu tumupepeye mwa haleluya haleluya hey hey Bwana sifiwe sana Bwana sifiwe sana Bwana sifiwe sana Uva cyashoboka kuko byabayigesha ba Paul uyu munsi natwe turi ba Paul bandi ndashima Imana ko niswe Paul nawe uri Paul w'iki gihe ibyakoze 14 11 13 ibyakoze njumwe ngo abateraniye babonye icyo Paul akoze bavuga ijwi rirenga mu runyaruka munyura uruka iyo niya bati Imana zitimanukiyemo zishushanije n'abantu abantu bagomba kukubona mu Imana kuko turi utumana duto umwana w'ihene ni ihene uw'inka ni inka uw'Imana ni Imana ugomba kugaragaza ubumana kugeza igihe abantu bavuga ngo Imana zitumanukiyemo zishushanije n'iki n'abantu nitwe tugomba kugaragaza ubumana aho dukorera mu buzima tubamo aho turi hose abatwitegereje babona Imana avuga ngo Imana subiramo ngo Imana subiramo ngo Imana abantu bagomba kukubona mu Imana hari umuntu wari narazanye mu gakiza yari umu ate yari yaranze kwakira Yesu bukeye namwigisha Imana inyeretse yakira Yesu yari umumama noneho ntangira kuza njiwe kumwigisha kumenya gutangira kuri Yohana kurambura Bibiliya nateguraga amasomo mushira umunsi umwe ndarwara ngira fievre nyinshi umuriro mwinshi ariko nateguye aho mwigisha ndangije ndakira ejo mu gitondo subirayo nitwaje kaga karene kanje ngo mwigishe ibyo nigishije ngezeyo umudamu arambuye atari ko mbere yuko wigisha ndagira ngo nkubaze kukejo waje ukanyigisha ariko ntuseke ngahitwaza amenyereye ngusaba ko tunarya nakundaga intoryi cyane turya intoryi uranga uransezera ngiye no kuva mu cyuma sanga wagiye biriya wabikoreye iki ati narababaye cyane ntabwo yange narakwigishije bati dore inote wampaye ndebye inote sanga ari zazindi umudamu ati no naraye mbuza amahoro icyatumye utansezera tutasangiye kandi utaru wari umeze neza ariko ntiwasetse nawe ugatumva madame umbabarire ejo nari irwaye niriwe ndwaye umunsi wose sinavuye mu gitanda dore na note nateguye nizi zisa nizo namuhaye uzi icyari cyabaye marayika niwe wari wagiye
yambaye umubiri wanjye. Malaika yambaye ishusho yanjye aragenda aramunyigishiriza. Turi Imana ntoya. Turi Imana ntoya. Turi Imana ntoya. Vuga ngo ndi Imana ntoya. Uwo muntu yasaga nanjye yambaye nkanjye ameze nkanjye ariko itandukanizo. Nge nkunda guseka ndi yasekaga cyane. Ikindi twarangizaga dusangira nawe kamubwira intoryi ziri uwo munsi aragenda. Ntiyazirya. Ariko amanote nari nateguye hatabuze na kimwe niyo yamwigishije. Mwabantu mwe umuntu ntazongere kugukinisha uri mw'Imana. Uri mw'Imana. Dore ikintu Paul yakoze. Bibiliya iravuga ngo bagezeyo ngo barasakuza baravuga ngo abubitse ibihugu byose baje nino. Abubitse ibihugu baje nino. Kuva igihe cya Alexandre Mukuru imyaka 300 ishize yari yarahinduye isi yose ayihinduriye Abagiriki. Ururimi rumwe imirire imwe imitekerezo imwe Abagiriki. Polaje arongera yishindura. Umuhistoriya witwa Tarine w'Umwongereza yaranditse aravuga ngo Alexandre ukomeye ngo yahinduye isi ngo ayikura mu gitereko cyayo ngo bituma kuyigarura bigoye. Ariko no mu byakozwe n'intumwa 17 ku murongo wa 6 Paul ngo aje Abagiriki baravuga ngo abubitse ibihugu abasubize isi mu gitereko cyayo bageze n'iwacu. Ndasaba ngo Imana iguhe guhindura ibibazo by'iwanyu. Imana iguhe guhindura imitekerezo y'iwanyu. Imana iguhe kubika isi. Tugarure isi tuyihe ishusho yayo. Tubone ba Moridekayi muri twe, tubone ba Samweli muri twe, tubone ba Yosefu muri twe na ba Danieli muri twe. Imana ibahe umugisha. Reka duhaguruke dusenge Imana. Bagushinduriye abantu benshi kwinjira mu bwami bwawe.
Wizina jawe Yesu. Kuri bitangaza bya. Gagazimagaza. Gagazubasha bwa. Kuko abana abami n'abatambyi. Ariko Satani yasuzuguye. Abateze ibitekerezo bigufi. Tiyabandiko biza. Nyamara abana abami. Abana abatambyi. Wahamagaye. Kandi uzakoresha ibikomeye. Bikinisho giye mwami. Kubera ko umusozi wabateguriye. Babasha kujamo. Umusozi w'umuryango. Umusozi w'idini. Umusozi w'uburezi. Umusozi wa politiki. Umusozi w'ubucuruzi. Nitangaza amakuru. Wakarasisi. N'imyidagaduro. Wizina rya Yesu. Bahaguruka babasha gukora ibikomeye. Wishyize mu bwiza bwawe. Isuzugura icyuma kirakuyeho ibitekerezo ishaje turayikubita hasi ikanani harabategereje wowe gukubita abayebusi abaferezi abamori abagira ubwashi abandi bose bakomeye bafite amaboko basumba babashe kubatsinda baduhaye imbaraga zo gukandagira sikoropiyo zo gukandagira satani imyuka ye yose n'imbaraga z'ikuzimu mu izina ryawe Yesu turagusaba gukora ibikomeye mwaho ubwo tuzagaruka imana zagufasha tuzagaruka tuzabamenyesha numvise bakumbuye cyane numvise bakumbuye cyane imana izakingura umuryango kuko hari abantu bavuye ahantu bagiye ahandi hari abavuye ahantu bagiye ahandi hari abavuye mu busa bajya mu bifatika hari abavuye muri bike bagiye muri byinshi abavuye mu bisuzuguro bijye mu cyubahiro vuga ngo ndi umwami subiramo ndi umutambyi izima mu isi amen.